Bazakora ubwo rero dashidashi ni uri butanga igisubizo nibi imace tuzabigeza cyangwa tutazabigeza niwe ubishinzwe dashidashi shimi ko uvuga ngahita nkorora YouTube channel itwa dashidashi urayemera se eh cyane atekoza irakaza ariko ubwo twakwizeza abantu ko tuzayibagezaho ku cyumweru no match y'amavubi live and direct abatunenga icyo rero ubwo gishyira ku ruhande kimwe n'abatunenga ko tudakora kuri YouTube live nabo bavuga batureba nabo ni vuba rwose niba humure rwose ibintu biri mu nzira abandi batunenga ariko bo nuko batafunga kuri online ubwo rero bavuga batese cyo nini bimeze bita ariko tugabuhitamo kuri application ya radio FM ukashakamo nayo na application rega kuko abantu bigumvira muri imwe kari uburyo bumwe bwo kumva rega nako twakoreye uno buryo no kuvuga ngo ari uburyo bwinshi bakumva radio kuri online cyangwa se kuri internet hari application itwa radio FM ni radio zo mu Rwanda turi mu zibamo hari kuba wagikoresha internet wahesha takadomo city radio akadomo rawa tudukurikira ntabwo roto batindira mu makono birumvikana mwese mwatunengaga ariko biba ari byiza cyane kuko butuma tugenda tubona pe hari n'ikindi batunenga ko ngo tudasoma message zose z'abantu baba batwoherereje nubwo zaba nyinshi ariko tujye tuzigenera umwanya wazo abari kuri Facebook ubwo ni City Radio 88.3 nibyo ra nibyo rwose City Radio 88.3 nyine oya Karimo akadomo karimo rwose bise mbibona aho cyane abantu bohereza ubutumwa kuri Facebook buri gihe tugasoma ngo ubuki icyo ni ikindi tunengwa ngo rero twisubire message zindi zo ndumva tuzifata zisanzwe kuri ya telefone ya kanyisiri imwegereye ndazisoma zose no guhamagara telefone ndazakira ariko kuri Facebook nicyo tugomba kongeramo imbaraga pe rwose eh ntabwo turenganye kuri ibyo bintu abantu batunega batunenga tugomba gukosora tukomeza rero mu kazi kose hamwe na Airtel Airtel yongeye amashami 1 hano mu mujyi wa Kigali rwose ahantu 43 amashami 43 wahabwaho services za Airtel mane n'izindi services zitandukanye nyine ushaka kubitsa ukanabikuza amafaranga umubare w'amafaranga wose ushoboka wifuza happy birthday wavutse ku 29 Mutarama wowe Murekatete Joie Claire Murekatete Joie Claire directrice naryo kandi ndiyongeraho kuko ni directrice ubwo niba hari umwana mufite muzamuza amuhe ishuri directrice ni directrice ayo burahe zahamenye ariko umwe mu bantu nigishije by the way wigishije ka je none ashaje zabe wigishije umuntu none ndashaka secondaire muri 2023 ese ndashize imyaka 18 hagiye kuzura 20 ese ubwo abantu nigishaga n'abatarakura gase ubugendo ntungura kabisa imyaka 18 irenze uvuye mu bwarimu abonyezemo ahubwo muri Katete Joie Claire none sinabunyuze umuntu arabukoze imyaka 2 kuko nigishe no kuri groupe scolaire hari inya kibanda ya kibandoma bara munsi ya grand seminaire ndi parmi les fondateurs muri rya shya ikigo baragishinze ndi mubari mu bambere muri rya shya nuko kuko twi cyari ku ngo cyari gitangiye bashaka les experts nari mfite umwaka wange wa w'uburambe nakuye muri mer diverbe kibeho wari wegereye ahantu ku mujyi cyane haraniga mu nyo kibanda no mujyi ubu ubona harya ruguru yawe no kuca kwa baya bagabo hari mu bisi bya huyu minukiri huye tunasuhuza abataramu kwa baya bagabo barimo mutaramu kwiramira bakuru be bankuriza nabandi bose nabashiki be baraba divine se ko numva bose bose kwiramira reka buri yarambyaye arakubyaye nyina kwiramira niwe mu hererezi wo kwa banyogokuru Wangu kuna n'umufamilie wawe. Nyine nyina niwe muhererezi. Sino niko byumva. Nyine urumva ko muri muri famiye imwe ariko? Eh nyine ndiyo nakubwiraga nyina we. Ubwo ni yaba ari nyogokuru. Yuko rat. Kwiramira kwiramira. Yeah. Mu bonse rwose muri Kigali. Ateye ubwoba rupe. Oya numwe mu bonse banize basoma. Eh cyo kose. Uzindi cyo kose abo ntashobora kugira. Kandi barya abantu ha ari professionnel ntagira ni wazi kwa kundongo mbo usanga kwisa umuntu ngo aratere ajugunye hanze none se wigeze ubone sida nimwe mu mikino ya basket kaba ari buhari
suko se nuko ngo yizewe na basket n'abandi bantu benshi kandi urabona ko ari ahantu nyine ntago apfa kwizera umuntu kubera ko ngo nuko ari umusore gusa no mutwe nyine ase nkara kuri akurije kuri nyuma ko yizewe bitwereka koma oze ba no mutaramu kwiramira kaza kuno twa tubikomoje kuri jo akerere wagize anniversaire Duwayaraza kuba uwondi usoreze wari kwaribagiza Germaine na kamwe n'ubusa Albert nino sa Kizimana na Amila Lachene na Ngira January n'uwitwa Kwizera Paul Bernard na Ange Mutoni ariko happy birthday kuri Gacinya Chance Dionisio former president of Lion Sports uno mugabo yaragakoze buriya Gacinya turi mu ntwana munenga garimwe na rimwe hari nibyo twanumushimiraga kuko gacinya ikintu ki namukundi ya festingaga abantu Niba yumvise gacinya avuga ati gacinya yari amafaranga ya Rayon Sports yaguze mu kasirye. Yaravuga ati mumpe ijambo byisobanurire. Mutaza ku kumpimbira. Mbasobanura uko byagenze. Akabidusobanurira. N'aba president bashye bake bamakipe yumva yavuzweho ikintu. Akashaka ngakisobanure. Mbere akanizana cyangwa se wabona muze kuri telefone yabyumva yabona wa mubuze. Akagushakije akavuga ati iyo nkuru bimeze bite mbira impijambo mbigusobanurire uri agacinya ni umuntu ngere mumenye ari ageze muri Lyon Sport ariko president wayo uri agacinya nari naramubonaga kuko najyaga gutereta nyize ku irembo ibonye yese nasobora turanye na madamu no se skati ruhari akuri muhanda nyine ari akaserege nyine ndahazi muhanda gitaka nyine eh gura ni muri serianche ni hari yananyuraga hari ya Oya rya cyane vugaga namumenye nyina cyo muri equipe Lyon Sport. None Lyon Sport urumva yayijemo itije ni bihe byiza. Kuko nibuka mu gihe cye nibwo yatwaye igikombe cy'amahorora ku gama suti batsinda pere ku mukino hanyuma. Nyuma masuti yajya sezera buzuko cyari igikombe cya champion n'ubare batwaye. Nubwo ngo rero mu gihe cye usibye kuba we ntarabamo ko kuko abanyamakuru kintu dukunda ni ukuvugana n'abantu cyane cyane ubwo mu bihe byo by'ama interview. Kuko murasobanura ibintu mugahura ntakugore kuko komite Iki kintu nyishimira. Ya rwose. Yaba we president kuko numva nawe Sigeri uri amutaramu yo Olivier. Sicyo gihera? Maybe. Eh kuko numva barakoranye. Eh ariko yari komite nyine ivuga pe igatsobanura ibintu. Kacinya kugira ngo tubyumvishe neza niwe uri most digital Lyon Sports president uheruka. Niwe wari warujyanye n'ibihe. Ndavuga ngo byavuba cyane. Niki byemeza? Ndabyibuka nyuma mu matora yakurikiyeho yo gushyiraho uyu muvunyi. Bakimara gutora muvunyi nagiye hariya kuri ya hoteli hariya Kicukiro yaravuze ati njyewe rwose ndakuze atari kuko nubwo mugize perezida atari kuko muri komite yanjye muzane ukiri mutoya kandi uvuye muri no komite ubwo yavugaga agacinya muvuga n'umwizina ati ni umwana ukiri muto yego baranabikoze mu gihe bayoboraga icyo gihe bamushyizemo aza kuvamo nyuma ariko yabanje kuza muri iyo komite ariko ikindi wavuga kuri gacinya urumva ko kwizerwa na komite zindi zageze kurikira kuko yaba na muvunyi rekora na sadate yaramwemeraga Ayo. Ngo kugacinya. Amfite amakosa yabarakoze, yaba ari amakosa y'umujene winjiye mu buyobozi. Cyo birashoboka ahantu hose experience irakintu twese twaje duhuzagurika. Amakosa nkubwiye nakoze nkigera kuri mikoro nta ari nagiye nanye yatekereza ngo mvuga buranye. Ukababarira abakumva. Eh nkavuga nti z'abantu banyumvaga byarimeze bite muri ya mezi ya mbere. Eh ari ahantu hose bibaho in experience igira kutamenyera ibintu ariko nyine niko kumenyera ariko icyayi cyambere no guhita ubikura ukabirenga ariko gacinya rwose yarayoboye muri sport bamfite mu bantu bayoboye sport burya niwe muntu utarufite izindi politike we yari mu nyine mwe mu mupira none ahubwo ziramugonga ntekereza ko uyu munsi yaba ari umwe mu baperezida ba sport batapfa gutanga na interview mu minsi ya none hari abantu bagiye bazinuka umupira ndabikubwiza ukuri uyu munsi byakugora kujya gushaka agacinya niba hari abantu bagira ngo ndababeshya baze wenda kuba bamushaka bamuhamagare bamubwire ati waduhaye interview cyangwa tukiganiro muri groupe whatsapp kuko akundi bajya batumira ari bubahakanire ni umwe mu bantu nava ngo bari bakwiye kuzatanga ubuhamya ku byo bahuye nabyo mu mupira kuko umupira wacu nuko abantu babona inyuma ari baro yidunda ku kibuga ariko uhisha ibintu bibi genegeze kwita ngo ni dirty football baranseka cyane ariko urimo harimo ikintu cy'umurujijo n'umwijima kirimo kandi kiragaragara cyane cyane aba mu nzego z'ubuyobozi bagenda babibona kurushaho abafana babo bibereye inyuma niba babibona kandi icyo kintu imana izakitutabareho ikidukiza kuko kiri mu bintu bidindiza umupira Denis Gacinya ni umwe mu bantu nitaye ngo nanjye naramunengaga nagira ngo aza naramushimye cyane uvuga ati batoya abajene baje kubuja nyuma tutangira kutajya imbizi ariko nibisanzwe umuyobozi wese mu kintu nitangazamakuru ntabwo bapfa kugenda at odd
bambe bagenda ato bagenda basa nkaho babisikana kuko itangaza makuru duhora risa nkaho ri rekereje ariko ati aratsitara he kuko niyo nkuru ese transfer arazikora neza ese umutoza bigenza gute ese rukritoma ariko muri rusange gacinya nota abareyo barayamugomba niwe muntu wa mbere winjiriye mu cyeba aperi atangira kuyakuramo wenda aperi bafite kubabisobanura akakubwira bati rwose urumva natwe ntitwari tukibakeneye abo bakinnyi niki ariko yarabinjiriye yinjiramo arashegesha kuramo abakinnyi ibintu bitari mu myumvire bitari no mu bushobozi uko utekereza ko byashobokaga haraye yakoze iki aba baya nike barabarwa tubyaye zira ni diru zagiye zikorwa ukavuga uti uyu ni umutaramo kabisa kuko yarajyanye n'igi akamenya niba ahuye n'umukinnyi wambaye Air Max agasanga na gacinya yambaye bakabyumva urumva kumusobanura rangaje ururimi yakoreshaga abakinnyi nirwo bakoresha niko nabyita niko kwa yari nko mu rubyiruko niko twavuga byamufasha kuba yakwigiriza abo bakinnyi bakiri bato bato kandi babahanga mu makipe atandukanye no umukinnyi uje ukiri muto yakumva ko yakwisanga ku muntu nkungu no kuvuga ngo tuvuge niba yari president afite imyaka 35 na 39 urumva ko umukinnyi imyaka 20 na 23 cyose hagati ya 20 na 25 yamwisanga buri kintu cyose ashaka kuba yamubwira kurenza uko waza ugasinyisha na perezida w'imyaka 60 na 70 ariko nuko bitigeze bikunda ariko hari nka komite na revaga ya Rayon Sports natekereza nka komite ya Rayon Sports irimo muvunyi kuko muvunyi buriya ni munini cyane bano bantu abarusha no kumenya ibyo bindi biri hejuru uburyo apezanya nabyo nicyo abarusha kumenya iki kivuye aha mu byo iki ni iki ni baringa iki gifite ireme gutyo byandi twavuga biri inyuma bisa nkaho bikamira umupira we abona niho ahantu abera munini navuga nti rero muvunyi kandi akagira na mikoro akagira hari ukuntu nyine ubona ari munini cyane muri bo hakaba umutara mu bita Prosperi muhirwa baze komite irimo amuvunyi irimo Prosper irimo gacinya kuko Prosper nawe burya bakinnyi bamwibonamo cyane kuko cyane cyane kuri cadre financier nyine niwe muntu wumva neza kurusha abandi ibibazo by'abakinnyi kubyumva no mu buremere bwabyo akanikurikirana kamera n'umukinnyi ashobora kuba ari kubeshya ari kugira ngo gira gutya cyangwa uyu n'uyu buriya Prosper nihagira umukinnyi waciye muri reyo umukugayira ikintu nabeye burangwa n'abantu bari abakinnyi gusa niyo waba uri umukozi utoragura amafunyi Prosper niwe muntu wahaye amafaranga menshi Rayon Sports mu bibazo bigiye bikomeye haba cyagiye isohoka amarushanwa ya Afurika buri uzabaza uzasanga ari wakurikiragaho none ibaze iyo komite ariko irimo abo babiri ikabamo gacinya ko gacinya nawe n'umutaboneri ikabamo Tadeyusi buriya muri motivasiyo ku bijyanye no gushaka insinzi abahabaye ikabamo na wa mutaramu Frederico bonyine se ndavuga nk'abo batanu ubasanze muri komite ushyiremo wa gatandatu nde na Sadate oya Sadate si mushyizemo mu mwanya nyagasani kiretse niba ari mu mishinga iyo ngiyo twamushyiramo da oya we Sadate yakomerekejwe nibyo byose turi kwanga nk'abo bagacinya ntibavuga yabivuye bigizemo uruhare siporo yari siporo ya Sadate mbabariye rwose ndakwishurira ngo yari yashaga nk'aho yabaye ishyaka kurusha uko yabikipe mu mupira w'amaguru ibyo bintu rwose nibwo mbibona aho rero ntabwo numva nanabimubabariye ngiye ku giti cyanjye uko byageze ahantu bintu si mutari bonye byagezeho bibikindi twese tubyemeranyweho ugasanga ari abantu bakorana bararebana y'ingwe niba ari nko muri radio nk'uku nguku kandi turabanyamakuru twese ariko kubera icyo kibazo ugasanga ari abayobozi baba muri siporo barabi ntibivuga kimwe ikibazo kirazamuka kindaho kigera ibukuru bitakagombye kirenga inzego RGB bizamo igira uko yabisobanuye amateka n'iminsi bizabigaragaza niba ariko byari bikwiye ariko icyo nkubwiye gusa kanyizo uyu mugabo yureka gukomeretsa bariyo barakomeretsa bihagije kuri uyu mutaramu uyu musaza yaba arabigendereye cyangwa se aribwo bwari ubushobozi bwe navuga ngo Imana imufate neza none nabigira ariko twatigirwa kuri gacinya ni bimwe mu bintu navuga ngo byankomerekeje igipersonero hari histoire zagiye ziba muri siporo nkabona zigeze ku rwego rw'ibikomere hari izindi nagiye mbona hari nk'igihe muri atletisme hajemo kuryana bifata indi ntera biza kugeraho abakinnyi barimo basiganwa se nzabyibagirwa ihuye kuri stade Kamena abapolisi bahagarara muri piste umukinnyi yageze bagasunika cyangwa se agatinya kuhanyura urumva isiganwa ririmo se mu tubyibwa amafoto ndubungu ndana yafite no kuri ruhago yigeze kubajyaho baza kuyakuraho ariko
ari mwe mu ma image ari cyari mama ma bice bibiri ndumva ari rwatugwirusha mwari huye ihajye mu police washinzwe umutekano iyo shusho yo kuri stade Kamena umva zari mu bibazo yaramanuze yishyiramwe rimwe rikurigizwe n'abayobozi babiri hari ikindi cyaje nacyo kandi byose ni ibintu babirenze imyumvire yacu ngira ngo Imana nibifiteho ijambo rya nyuma ariko uribuka nk'igihe hazibi bibazo ukabona nk'abakinyi bagafatirwa ku kibugura byibuka ntabwo ari ku Kicukiro macu kirangira ukibaza ko yanika atari bo gucika igihugu kuza kumufatira imbere y'abafana byongeraga ikiburiya sabatsinga babirira bitwitwa inkundura ya Karekezi Olivier nawe muri rero bita bikubitiraho mu mijyu muri iyo minsi ubwo Katawuti yari yatabarutse haje ibintu by'ikintu hari ibintu bigenda biba nkatwe tuba muri sport tuyifata nk'ari ubuzima bw'umunsi ku munsi bisa nk'ari yo kariyeri niyo mahitamo yacu niyo nzira niyo dukura umugati wibuka ukumva ufite je ntabeshye ufite andi harya byita nk'amahungi uyu munsi niho ndi muri sport ariko mbonye ndi ari better choice cyo bintu bya bisa nk'ibigenda bihuza umuntu ariko twari tubikomoje kuri Gacinya Gacinya noneho Kanyizo avangamo ntago mbanze ntago nambanze ahubwo Kanyizo yaruvuze kuri Yannick na Rutanga nibo bafunzwe ubwo Christophe arakoze kunyibutsa ariko icyo navuga kuri Gacinya kindi nuko usibye kuba yaraje ariko icyo nemeza Gacinya ni umwe mu bantu navuga ngo ataciye ahantu kuhaca tu yarahanyuze kandi ahanyura yemye ibyakurikiyeho cyangwa bizakurikiraho ibyo n'ibiturire ariko mu gihe yarahari ari we uri ku ruhembe rwa Rayon Sport byari bimeze neza Rayon Sport yarabujaga kuko urumva umuntu wundi yaba president cyangwa se umuyobozi w'ekipe muri rusange cyangwa nk'igi y'abafana Rayon Sport areberwa ku bijyanye n'ibikombe akenshi na kenshi ni nacyo muri kibanza urumva niba afite ibikombe bibiri nimba nibuka neza icy'amahoro n'icya shampiyona ibyo ubwabyo nibyo bikombe hano mu Rwanda ikindi kuba yaratsindaga mu kibuga agatsinda no hanze yacyo ikindi kuba cya kindi bavuze mu kanya gato yaratinyutse akajya muri mukeba direct agakuramo abakinnyi kandi bakomeye rwatubyaye Yannick nubwo ngo yafunguye n'amarembo uzarebe na nyuma ya Gacinya nabandi barabati wenda twagura n'ubyo bigahwihwizwa wenda ntibibi ariko mbere ntibyabagaho no kuwihwiza icyo kintu ngo respo ngo yagura umukinnyi muri APR cyangwa sikamukuramo ntabwo yavaga muri bajya muri APR ntabwo byabaga bibiri ariko urumva ko ni umuntu wagize kandi bene bari mu bintu Katibu yazize Katibu ntabwo se gutava ku rwatubya ava hanze agaruka nyine zikora sport yamusinyishije agahita ajya hanze ntabwo uka mu kugaruka ko yabyavuze ko ashobora kugaruka muri APR habaye n'ibindi bintu gusa bitandukanye byo kumurinda kuri airport uburyo nabwo namuyobeje ntabwo byibuka sinzi ko akazajya muri Rayon Sport nubwo ngo ya football twavuga mu minsi yashize abandi batuje kwishimira reka na biriya bintu biri mu biryoshya nubundi biriya byo ku bantu bategereje umuntu agaca muri VIP agaca ahandi hantu iyo bivuga cy'indege ari kimwe strategy za transfer witwa kibona nibaje se yasohotse mu ki muri ambulance yanyuze mu ki asohoka mu kibuga cy'indege kuko niho barabatiga ni ibintu byabaye uribuka Bebatov ava muri Tottenham agiye kujya muri Man City bagiye kumugura Ferguson bakuye ku kibuga cy'indege cyane ajya kumusinyisha ibyo bikunze kuba muri Man United no sinzi uburyo Ezebio yagiye muri Portugal akagurwa n'ikipe ariko ku yandi mazina akajya atembera mu gihe batarabyemera ibyangombwa byo muri federasiyo akajya yitwa irindi zina none sinabwo abonye ni Pedro la yaje yari agiye Manchester ariko Mourinho yamufatiye kuri Heathrow harya ko bakitse kibuga cy'indege kirondo zitahagera ubwo cyaba ari uko niho yamufatiye muri nyita mu futu hari ibintu byinshi biryoshya byo hanze yabyo igihe bitajemo rwa rujijo navuze cyangwa se wa mwijima wundi aba wumva bibayemo barawuzi kundusha nibyo rero nibyo ngo Gacinya chance de nagize ko nziza kandi turamushimira mu izina rya City Sports mu sada yatanze we muri iterambere rya sport yo mu Rwanda kugumya kuryo muri Rayon Sport kwikomereze ya hari abandi bantu hano oya barabaje muri mukanya mu bakinnyi n'abasportifu kugira ngo tuve no kuri iyi ngingo y'ibyo byaranze sport ku munsi nk'uyu ariko dushimira Vodi turi kwa gatanu umuntu aze kuyimwa nuko nabonye muri guma mu rugo se minsi yose ko sinari tuyitwa ku wa mbere yose iminsi irasa irasa kandi si weekend ariko Vodi ni Vodo kivanze na inagi muntu ushaka kano ko kunywa ukumva ko kakukoze ahantu mavoduka ivanze na inagi muri kaneti konsantrasiyo yayo ni 18
kwijana kandi zindi tukunze kuzibona ziri muri gatano izo nzoga zose ziba ari gatano none iri kuri 18 gusa abantu bazaje bishinga aka karyohere kayo kuko iraryohera ari ukuntu ifitemo karyohere ngo banwe nyinshi oya yabandurindira itera imbaraga mu mubiri ku buryo y'umunezero abayisangiye yongerwa mu budage mu Rwanda rwitwa Vodi mu byiciro byinshi hari na Vodi nka byeri ifite icyanga rwose kimara icyaka abantu bayizi nuko ihi kibahiro uyinyoye nayo iri muri Canada mu Rwanda yarahageze igikondo kurya gatano wayiharangurira imbere ya depo imuhanga kuri Nada Company zirahari inyabugogo kuri Nkunda Mahoro no maduka yose aranguza inzoga ariko no muri Tedemiri hara kwita kuri Monaco ura uhageze bakuruba hakwe baba bahita kukubwira bati waruje muri New Hope kuko hari iryo shami rya nabagabo cyane Vodi ni inzoga isobanutse muyirangure rero muhamagara nubu bakugeraho niba ni nagakarita ushaka kuri 0781 73 17 42 n'abantu bafite ikibazo rega zikabashyigikira ikibazo cyiza nawe ukibwira kinyota se yagushyigikira rwose ukaba washi turi modoka kagicaho ngaca ikibazo oya ndi modoka ndakabije kuko nawe utwara yanwe ariko ubwo barabyumva nyine bivuga mu zina yabyo bashitura bashitura ikize nyine iyo ni Vodi mwana ka yongeza vitesse kiri kibazo ku busimbo uzari be n'umwana arya gitaka hagira ikibazo abana nacyo noneho ibumba abantu barifata nk'umuti rwose mubagane babe bakorera cyangwa se banabibahe wanabahamaga kuri 0787 79 500 muri bino bakabikugezaho babikugezaho ubu ngubu rwose tugiye mu ba sportifu 99 mutarama hanyibutse kira hanyibutsa ko David Beckham yatangije hashize imyaka 3 David Beckham exact atangije ikipe muri Leta Zunze Amerika bita Miami Interi Miami hey ariko tuzwa na Nevi yes gari Nevo gari Nevo ni Nevo ni Fili Fili Nevo sorry ari ikipe rwose ikina muri Major League Soccer muri Leta Zunze Amerika ikipe nyine giye kugitikira ariko Fili Nevo na gari Nevo umukuru ni inde harya twabigiye mpa kubushize sigari n'ese kondebera neza bataza no kumwitiranya hari undi muntu witwa Neville ariko uwo mudage badafite n'icyo bapfana Olivier Neville ariko n'amazina biratandukanye kuyandika aba bangaba babongereza ni e ariko uriya w'umudage hajyamo u ni Neville ese Neville ariko urumva hagiye najyaga ntuba seve kuko uyavutse umwe yavutse 77 uze kundebera kuri Fili oya Fili nyine wavutse 77 gari ndebere niba umukuru arinde ahubwo icyo ntaramenya baravukana kwa se na nyina none se ko umwe yabaye nangiye gukoresha ijambo ridakunze gukoreshwa igikuri undi akaba muremure yagize ubumuga bwo gari niwe mukuru kuko avutse 75 uriya mugufi ukomeye uriya mugufi niwe musaza 75 ya ni hatari ni hatari ariko jaho karakarwanya muri mani yu hari match bakinaga mani yu na Arsenal gari akagiye iburyo Fili akagiye ibumoso ubundi yitwa Reyes bakamugingagura kweri kweri witwa uyu nyakwigendera Reyes Jose Antonio Reyes akigira muri Arsenal uyu gari nivu nabaga kuri kabiri bagahura akajya muvunirwa nibyo yatumye avuga ati rwose witwa gari nevo yabaga yamvunaguye ariko muri rusange wasanga uyu gari nevo na mugenzi we arabakinnyi rwose ku bijyanye no ku no n'ishyaka bari bakaze ubwo twari tubikomeje kuri Beckham watangije ikipe hashize imyaka 3 Cristiano Ronaldo 2014 ndabyibuka hashize imyaka 7 hari ku munsi nk'uyu tariki 29 mutarama aba yambaye igitambaro cya kapiteni cya Real Madrid bari n'umukino we wa kangahe kino 500 yahise aba rero first non Spanish player mu kinyi utari umwe Espanyol wambaye brassard utinyutse kwambara igitambaro cya kapitene wa Real Madrid
urumva amakipe ukuntu aba yarubatse icyo twakwitira rishi ntabwo se ubunyuma yari amasaha mugahenda zayambara umunyamahanga byagora kuba wazuka ugapfumuruka meza muri Real Madrid kuko Cristiano ni ndashyikirwa cyari ibindi bindi rimwe nawe ni Benzema ugiye yambara bajya yambara ariko ni nyuma yari amasaha nyine nyuma yari amasaha ni Benzema Happy birthday! Ariko buriya Karere Maroni yavutse ryari? Muzdebe, Karere Maroni ntabwo yagize anniversaire. Karere Maroni ntabwo yagize. Nkuko yujuje amanota nibaranga 30. Maroni yaratsindaga. Mu mwaka w'2000 ku munsi nk'uyu bari bakinye. Kigero bari bakinye Minnesota Timberwolves. Yujuje amanota 30 muri NBA. Bivuga ko icyo gihe rero abamurushaga ari Karim Abdul-Jabbar na Wilt Chamberlain bonyine ari mu batsinze amanota menshi cyane Karim Maroni ariko urakunda ku buryo yamarikaga we noneho ikintu cyanshimishaga yajya agiye gutera lance arakunda adona umupira yivugisha ukuntu arimo aravuga amagambo avuga amagambo agashutara abakinnyi bemera ibintu bijya kumera gutyo kandi kimwe na Ferdinand ntiyashobora kujya ku kibuga atabanje kwihagarika anacire muri rinoire hari abantu babemera ibintu bimejya kumera gutyo ni nk'uko Rafael Nadal adashobora gusavinga adakoze ku kibuga twambe ku kibuno arabanza agakora niba ari ku gutwi agakora uzacunge neza serivisi nushaka kuzajya muri YouTube n'ubu ngubu dukurikira urebe serivisi zose za Nadal ntajya arekura kwakunda akubita agapira ngo kagende atabanje gukora ahantu hatatu harimo ku kibuno harimo ku gutwi nayihandira zareba neza ariko n'ahantu hatatu byamugiyemo nyine arabyemera ko bimufasha nk'imigenzo nevara n'imigenzo nabuze ijambo ryabyo umuntu agize anniversaire rero yaba ari umwe yaba ari Romario Souza Faria tuzanaba mu cyumweru gitaha mu byegeranyo bitatu tuzabaha harimo icya Romario harimo ikimanuka y'indege ya Manchester United igeze Munich cyabaye kuresha eshatu gwaza bari kwa gatatu tarejo undi muntu tutabagezaho yaba ari Gabriel Batistuta kuko nawe ari umuntu afite anniversaire muri kiriya cyumweru ibyo byegeranyo bitatu rwose tuzabibagezaho rero Mario yatsinze ibitego ariyongeza akajya nabura navuga ati nanjye narengeje ibitego 1000 Romario de Souza n'umunyapolitike buriya n'umusenateri yageze ku mudepite ariko none yarazamutse mu rwego rw'ibigeze no gushaka kuba gushaka kukuririya ntara yawe uzi ko muri 2002 uzi ko Scolari yamusize noneho atwara Ronaldinho abaturage barigaragambya bati ndashyiramo Romario ntago ririmo none se Romario iyo bagiye nko kuvuga ngo bagiye gutora by'abadepite ahantu abayamariza uzi ko nk'ubushize yamaze yagize amanota amajwi niba ari 40 menshi cyane yakubye kenshi Romario ararubashywe cyane hari yarubashywe Romario de Souza Faria yavutse 29 Mutarama 36 yari umunyabrezil nubwo ari umunyapolitike mu gihe cya none ari ku izina rinini yarikoze ari umukinnyi w'umupira w'amaguru watsindaga akamenya kunyaruka no gucengera mu hafi y'urubuga rw'amahina yari afite ukuntu acenga abantu akaba yabakomatanya icyarimwe ukabona baranagonganya ukuntu Romario rero ari mu bantu bagize uruhare yakoze izina riremera no mu gikombe cy'isi 94 98 yagiranye ibibazo na n'umutoza Scolari bambezagaro ntiyamuzana ku buryo yageze harababara cyane uzi ko kudahamagarwa kwa Romario byagize bikazamo politiki yitwa Garura wa musaza wayoboraga Ignacio Lula da Silva yageze akavuga ati bimeze bite kuko muri Zagaro uramusiguza n'igikombe ati jewe ndakizana Lula yaje nyuma Lula ndumva yaraje nyamara ni wari wa mbere w'umuzungu kuko Lula Ignacio da Silva ashaka ko ari nk'umumeti 98 kuko 98 baramusize nayo biri kabiri uzi ko bava ati ibyo mu mutwara agenda asezere mu ikipe y'igihugu yakoze ibigwi hari ababivugaga bano Scolari akavuga ati ntabwo namwe twafite Ronaldinho nibwo Ronaldinho yarakizamuka no Ronaldinho ibyo yakoze mu gikombe cy'isi byatumye abaturage bibagirwa vuba na bwangu Romario urumva rero ko ariko Romario yari umukinnyi hari imbere afite umupira yari kabaye uvuga ni yitwaga Cordoso umwe wari uriho icyo gihe Fernando Cordoso niwe wari uriho yarameze nk'umu nako nawe yari umuzungu Ignacio ndumva asa naho ntabwo ari umuzungu nibyo nubwo yitwaga Fernando Cordoso niwe wavuze ati muramujyana muzane muramusiga igikombe muracyiza cyangwa ariko Zagaro nayo yari ibwirije igikombe Bufaransa mo kimukwitira kuri finale ahise anyaruka gusa Zagaro kubera ko yari yarutwaye indi mondiale muri imyaka 28 imbere
guhari muri 70 yaratwaye igikombe cy'isi ari umutoza wa Brazil yaravugaga ibyo yavugaga barabyemera ngo ari ibyo ati nige mfite ukuri aravuga ati niba naratoje Pele nkatoza Jairzinho nkatoza Tostao nkatoza baba kinyi bose zibakomeye ati kuki uyu yasaba yakugira munini yanashushanyije muri toilette muziko yaramushanyije no muri toilette rero Mario yari yakoze ibara nawe ndagushanya mutaramo Mario rero we avuga ko yabari wa gatatu kugeza kuno munsi mu gutsinda ibitego byinshi mateka y'umupira kuko nubwo avuga ko atsinze ibitego igihumbi hari urundi rutonde rugaragaza ko yaba yaratsinze ibitego 772 bivuga ko Cristiano yaba murusha bitandatu ubarusha ari Joseph Bicamo ufite 805 ko bimeze uramenya rero ukuri ko ibi bintu kuko hari n'ahandi usanga Pele afite ibitego 281 usanga uwitwa Arthur Friedrich yaratsinze ibitego 200 amfete mu bintu FIFA nk'ishyamwe ry'umupira maguru byananiwe guca izi mpaka z'abatsinze ibitego se mutabona ko byananiranye kuko Pele no kumbuganyeze nkoranyambaga nta umuntu FIFA ntiramuvuguruza ko ariwe all time leading scorer kwa nwa tsinzi bitego byinshi baka nico ni kigaragaza yufunguye takweka ko ari we watsinzi bitego byinshi kuva isi yaba FIFA rero ntigeze Joseph Bicamo yari nzatabaruka muri 55 nibwo yavuye mu kibuga ariko ndavuga ko nyuma yaje kuzatabaruka azika ari ufite ibitego byinshi ari ne Friedrich no mwirabura Arthur Friedrich mbabari no mwirabura watsinzi bitego 1200 kandi ubwo ni muri za 900 1900 gutyo uyu munsi rero Cristiano aratsinda nta wizi niba nashaho Joseph Bicamo FIFA izamu gororera ikamba kari we uyoboye kuko ibitego 1211 Cristiano ntiyazapfa byujuje uru rugamba rubisa nkaho FIFA nigeze ishyiraho umurongo abantu bose bemeranwaho ngo naba ngaba kuko Romario nawe aravuga ati ibyo bitego 1000 narabyujuje ariko bo bakavuga bati ko twabonye 772 mu mikino 994 Romario yagiye asinya n'amakontra mu makipe atandukanye agiye gutsinda ibitego gusa bakavuga buri bitego bingahe akasinya nka kontra yo gutsinda igitego ajya gusaza byaranze sport ku munsi nk'uyu ubwo twa tuyikomoje kuri wagize anniversaire tuzaba hano ikigero cy'i Romario de Souza fawe hamwe na super yoboye ku ikoresho by'isuku papier jenique papier mushwari serviette kimujye mureba nimujya kugura kwanditseho super hari n'akajerikani ka litiro 5 k'isabune isukika iranguza 300 cyanditseho super nayo hariko taxi igura 300 mu abari esheshatu hakaza pamperisi irimo izisaga 100 nayo barayigira byose byanditseho super ushaka kurangura ibikoresho bya super ziko byoroshye tayari hariya cyane kuri buri gikoresho abariho iki nimero za telefone magarama imwe rero uzikwegereye super nongera nkangurira abantu bashaka kwiga uburyo filimi ikorwa mu kwezi kumwe ukaba nawe wayi directing ukayitegura ugasohoka nk'abatubona birwaze isura kuri YouTube bari kurya amafaranga uhutegereje iki wiga ukwezi kumwe muri IBTC Film and Design School ukava uzi kubaka ibyapa gukora amaroko amabanazi gukora amapubulisite gukora kubaka ibinyamakuru za website byose kwa rurangura muri etaje ya kane ishuri rya mbere ku munsi w'ejo hari imikino igiye itandukanye birumvikana ho hari matches zizaba zihuza ikipe y'igihugu ya Congo Kinshasa ndetse n'ikipe y'igihugu ya Cameroon nabuze mbona amakuru ari kuva mu gihugu cya Cameroon uyu munsi nibwo ikipe zose cyane cyane zizakina ku munsi w'ejo ariko nibwo zabona ziraza kubona ibizamini bya Covid kuko bapimye ku munsi w'ejo hashize uyu munsi baza kuba babona rero ibizamini nimba wenda muri Congo hari abandi bakize kuko hari abandi bakize bane barimo n'umutoza n'umunyezamu na kapiteni ubwo rero ni ukureba n'ubwo uyu munsi kugira ngo Kongo ntibari abagabo ahubwo kuko navuga abakinnyi babo niba ikipe yarakigeze aho ikina ifite umunyezamu umwe bari buvunikisha umukinnyi akaba ari wujyemo ariko bikagenda neza ubura abakinnyi 9 sha ubundi niki mutoza cyangwa se nicyo iba mu ikipe iba bisobanutse ntabwo ari ahantu umwe aza akaba ariwe kamara oya uyu munsi Cristiano avuye muri Real yarasenyutse ubuzima bwarakomeje mani se ayivamo yahise isenyuka umuntu ashobora gukomera akagira uruhare mu bintu ariko ku buryo navamo bigomba kuba byubakitse neza izi kipe cyane cyane aho turi guhera ku makipe nyine nk'uyu ya Congo kakurumba kubera abakinnyi 18 mukakina ubundi ntabwo ubundi muntu aba byumva kuko uzi ko bari bafite 18
Match de utangira hita bakuramo batatu nabo none ngorwaye covid. Kuri match ya nyuma irabatsinzemo Niger. Yeah. Urumva rero nabyo bwa byo no gutwara. Nyuma bagenda baza bagaruka no ngubu rero ntago kasigaye 9 bakirwaye. Kandi nabo nababanzamo ubwo ibyo bwa byo nibyo byerekana nyine ikipe. Bamugana ko arubivuze kisobanukiye ikipe ku muntu kizi n'icyo ngicyo nyine. Ntago havamo umwe ngo bite birangira nyine. Hagiye ho kurira. Yeah. Ubwo rero ejo ejo kuri stade Ahmadou Ahidjo hari yaunde guhera ku isaha saa 3 azabira match ya mani ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville. Iyi match kereka biba ariko nirinde kongera gutanga prediction kuri zino match za cyane. Kubera yuko unushaka ritange. Kuri Mali Mali ni ikipe nini mwana. None Serge. Kuri nawe bivuze kuri Guinea na Tanzania ibyabaye ko natunguwe. Oya hari ya hari imibare iciriritse. Byari byari byoroshye imyumvira aha ngani knockout. No gukuranamo aha ngaha amakipe nka Mali wiyategwa imitego mito. Congo Brazzaville zavamo nabi ba imbinda bisobanuye ubwo abantu bari coding rijwe bazarigarura. Nejo rero Mali ni ikipe y'igihugu cy'u Brazzaville no mukino wa kimwe cyaka ne kirangiza uzaba ejo kuri iyo stade zaba risa 11 zejo. Urumva ko ni mu mukino. Ni mu kimwe n'ebyiri. Eh n'ebyiri mumbabarishe. Nagende kuri isaha ya Central. Isaha ya Central. Bari imbere y'isaha. Eh hanyuma ubwo iyo match kirangira saa 3 nubwo bitazabera kuri ku kibuga kimwe uko iyi match ngiye kuvuga izabera kuri Japoma Stadium ari Douala. Ikipe ya DRC izabikirana n'ikipe y'igihugu ya Cameroon. Cameroon iri mu rugo. Twaravuze tuti ni match izahuza amakipe abiri ariko afite ibintu bibiri ahuriyeho. Uvuga ngo ni amakipe yombi ashyize mu kibuga cyangwa kirangiza nyine kuko yitwa neza mu matsinda yazo. Icyo ni icya mbere. Hanyuma kuri Congo ni ikipe ifite icyubahiro mu kino gikombe kuko ni igikombe izi inshuro ebyiri. Ubwo ni ukuvuga ngo twitwara kenshi nyumbe ugereranyije n'andi makipe. Ubwo icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ni ikipe buriya muri cyane zose yagiye yitabiriza ari ikipe uteye ubwoba cyangwa se abantu bagomba kwikanga. Akaba ari ikipe rero ifite nino experience yuko yatsinira ikipe yakiriye kino gikombe ikayiterera nkanga mu kintu cy'ingenzi. Umusifuzi wacu nta hantu azagaragara muri ino knockout. Uko byenda kose uzasifura kuko yasifuye match imwe mu matsinda. Agomba kugaruka rero cucuwe nubwo nta bimenya neza ariko n'uburyo kwitwara neza. Cyashimisha mu kubise nka match ya Cameroon na Congo cyangwa ya Mali na Congo yindi. Eh. Ndaza gukurikirana ndebe kuko ndebe match azasifura cyangwa se azabahabwa uwo bita Ishimwe Claude. Nabwo kuri match rero n'amakipe mvuga nti Congo ni ikipe rwose ikomeye. Ntabwo ikibazo cyo kubura abakinnyi cyangwa se wenda hari ikibazo cya yagira muri squad cya itera ubwoba kuri match. Mu gihe Cameroon twarabisobanuye n'ikipe gukinisha. Congo na Cameroon impamvu nta byiri cyo mvugaho. Urumva Cameroon nk'ikipe iri bayo mu rugo. Kandi twabonye ko biya bakina biyahura kugira ngo yewa naba bagishaka ubano yagonga n'urukuta na puta yagonga barwanira ishyaka igihugu cyabo cyangwa se umwambaro wabambaye icyo kintu cy'ingenzi cyane usanga baba bafite iriya Cameroon ntabwo yari kubari ikibazo iza kubira nko yarasohotse yagiye nko gukinira handi. No kuvuga ngo icyo bita kwitiye deraganya no kuvuga ngo wa muco wo gutsinda kumenya gutsinda uko bya bimeze kose mu buryo bwa rugo bwose ariko usanga bari mu rugo nicyo cyabyongereye kirangaje imbere iyi kipe ya Cameroon. Ni ikipe tutavuga ko izakina umupira uryoshye nk'uwa Maroc cyangwa se ngo yisangane nk'uwa zizama cyangwa se zaki. Ariko ni ikipe byanze kunze igitego gishaka kuzaturuka kuri defense nk'uko bafite umukinnyi ufite ibitego byinshi cyangwa se mu bundi buryo bwa tactique. Congo yagaragaje ko iyi Congo tuvuga ni DRC iyi nturanye ya hafi igaragara ko yashobora buri kintu cyose ku mupira wayo nabo bona ari umupira badashakisha batinginga. Niyo mpamvu rero si ikipe ntoya uzava mu Cameroon ngo kuko iri mu rugo ngije kuyikandagira. N'amakipe menshi yagiye yakira amarushanwa ariko akavamo rwose yirukanka. Ubu ngubu ntago kuba uri mu rugo ntago bigikanga. Ahubwo icy'ingenzi ni ukwitegura no kumenya gukina umukino. Izo nizo matches zirejo imwe saa 12 indi saa 3. Ya hanyuma ubwo izindi ziri ku cyumweru aho guhera ku isaha ya saa 12 ikipe ya Maroc na Zambia bazaba bakina kuri Stade Douala de Unification hari Douala. Zambia na kayicira urubanza ariko nkibuka ko cyangwa na Maroc ariko hano impamvu nifata na makipe yose nabonye afite style. Bafite umupira ba Afrika bize bona ba hari ukuntu bawumva style bihariye y'umupira wose wo kubaka igitego bakubaka umukino wabo. Ubwo rero ntabwo Zambia wayicura urubanza yayirucira ku munsi wa nyuma. Ibyo rero wabyitondamo ku ikipe nka Zambia yashobaga no kuba yari mu mibare y'uko yanatsindwa igakomeza bitewe. Ntabwo rero gusa ikintu uko iyo ubonye Zambia usanga ntiya ikipe uko Chipolopolo nk'uko bayizi abagiye bakina mbere usanga n'abaza mu bubungubu badatandukanye n'abakinnyi bakinisha ingufu bihuta batavuga zikanga ariko ubona ba migozi bizirika ntibaruha ndetse ugasanga ari technique.
ubwo rero reka utageze ariko ngiye kuri no match na hamahirwe ikipe ya Maroc kuko nubwo yahindutsemo gake yagenje niyo yatwaye igikombe 2018 ariko ni ikipe nyine ihora ifite abakinnyi bakomeye kandi beza Zambia nayitinye kuri Tanzania nubwo Tanzania ari ikipe yajya kuba ntoyo ugiranyije niyo bagiye guhura nongera kwitinya no bahuye na Guinea hagomba kugira ikomeza ruburagica niho natinyiye n'umpamvu nemeza ko uyu mukino uzabona ryoshye cyane Ikizaza na kipe nimwe izakina system ya antige yo kwica umukino wundi. Zambia ni amakipe twavuga ko ni outsider. Ikipe iraho ngaho ihabwe yabidahabwa amahirwe ariko ushaka kuba yatungurana. Maroc ko wayibonye ku ikipe ikina nayo ikina yefatiye ingamba ishaka kuba hari uko yakwigenza. Cyangwa ku ikipe nyine ifite system yabo bakina. Kuko wabonye ko twara defense biraduhira ku match yose yarangira. Nubwo ngo kuri no ikipe ya Zambia nesha kuza yataka nubwo nabonye ku ikipe ya Maroc bisaba nyine bari myinshi nubwo ngo rataka no kwataka ariko na precaution yani byo nange kuvuga nange nta kugenda burundu kugenda umugiye kuko bagutira byinshi nubwo ngo urataka ariko namenye ko ku defend ari ngombwa ubwo ni ikipe ya Maroc yagaragaje ko nyine kubijyanye yo na offensive one ikipe nziza ni ikipe yataka pe ariko n'umuntu niyo criteria yabaraho umuco wabo nyine kwataka akaba ari match z'abahakina karere rero saa 12 zo ku cyumweru umugiye match zakurikiraho saa 3 zuzuye kuri Irimbe stadium hari ya mu gace kirimbe Ikipe yitwa Sri Nationale ni Guinea izabikina n'ikipe y'u Rwanda Amavubi. Kino nawo rwose twarawuvuzeho n'utuzongera tuvugeho n'uturavugaho. Ejo tuzawugarukaho cyane ku bijyanye na probable lineup. Yego. Bene ubuntu yagarukaho byinshi ariko ni ikipe nayo buryo ikipe ni ukuyiha agaciro ifite yego ariko ntago haba gutinya none. Kuko twabonye ko ari ikipe nayo yakinika pe. Kuko ubushobozi tubwifitemo. Ikipe kuko n'ubwizi ikipe zifite ibindi bigwi zikoreye ziri kwigenderaho nka Cameroon tukayiye iyo twumvise Cameroon ushaka kuyifata muri Cameroon yaba Rojemera bagiye muri Mondial abatwaye cya Afrika ijo zingahe. Ariko twibuke ko narimo kuza abakinnyi b'imbere babaruko muri za shampiyona. Kandi twibuke ko za shampiyona zo muri Afrika zidakomeye cyane nyinshi. Niyo mpamvu ubona neyo zigiye mu marushanwa yandi yarenzeho bigoranye. Shampiyona zikomeye zirazwi ni nka Maroc igituma tuyihabuka n'ubundi usanga amakipe yabo akomeye ni nko twari kumva wenda nk'ikipe ya Misiri iza kuza ariko bikomeye se ntigiza muri cyane se nukubera iki kareka ngo ntabwo bita muri bira bikombe rwose urumva ko ni igikombe kigipinzwe cyane aho wumva ni ikipe ibona kalifikasiyo ikanga kuza nose Tunisia niri ifite kalifikasiyo ikabyanga bagahita batumira Libya papa ubwo rero ni amakipe yose ajya kuba ko n'abakinnyi bari ku rwego bajya ku buzima bw'abanyafurika bubara kimwe muri Guinea wasanga badahemba kurusha no muri shampiyona y'u Rwanda nk'urugero ibyo byashoboka hano igikora ikinyuranyo gusa ni development n'amakompetition aba imbere iwabo mu gihugu ubwo rero ni umukino uzaba ku cyumweru gusa bamwe mu bakinnyi wenda twananyuraho gatoya ni nka Zidane watangiye imyitozo ndetse nameze neza nubwo wenda bigoye kugira ngo bazabanzemo bitewe nuko twabonye abakina banza majya hese ko twabonye abasimbura babo babarusha ba Martin ariko Martin yemeje abantu ba Martin Fabrice ubaharage wakwifuza kwabona kuri bench se kuri abasimbura cyagora kuko ngewe Martin buriya muri za match za Congo Brazzaville namubonye ukuntu yakina guriya musore ari talented nyine afite impano kandi ni ibintu ubona nyine adashakisha kuko wabonye kunyira match ejo wundi ya Sima Bertrand bobite Bertrand aracyakorera hanze ariko urumva ko yatangiye imyitozo ubwo no gutera tukareba nimba wenda zaba yakize ariko atarakize nyine ubwo hakoreshwa babandi n'undi barage na Savio kuri izo mpande harya wambwiye ko wambwiye ko ibizamini by'ama covid ku makipe yose yaba araye ejo azakinisha ko nahoze mbona abipimije nabo ejo nyine ariko se babibazi gusohoye Ni munsi bijya hagaragara. Ubwo tubumenye ko ngo nimba wenda abandi bakize nimba hari abiyongereyemo n'umuyandi ma ekipi. Okay. Ubwo ejo ahubwo nibwo tuzamenya ibyiza izakina ku cyumweru. Ikiye dimanche ya. Ari zo zirimo mu Rwanda. Ya, ubwo rero twakumva Zidane atubwire imvune yuko ihagaze ndetse tukaba turumva Bakame tuva ku bijyanye n'izi match za Champions. Reka duhere kuri Zidane rero watangiye imyitozo. Bakame nk'umushyushya rugamba. Bara n'umutera morale mu ikipe y'igihugu. Kuzamura kabiri wa ekipi nasiyonali. Yego nyine ariko atera morale. Oya ariko na Jenga mu nationale nkaho ntari bujyane nka kimenyi mu bazamu na harya hagiye banga harya hagora urwo mwari hagiye banga batubane umari na kimenyi nari bubasiga musore ko jenga zamu babiri nari kongera mu ndi mwana uzamuka nuko cyo turi kuvuga rega tureka abantu niba nka kimenyi yambuwe umwanya ubanzamo abantu bose bona nawe abyemera uwo ngo wagomba kwitekerezaho pembeni ugafata nk'ubanzamo koko wabiharaniye abigaragaje kwizera
kamukubitira nka bakame buryo bakame pari ya morale iki numwe umuntu batafite na ma degare materiel kamwe national ni umuntu ufite discipline record wabona ari nka do buryo abantu bose bagira umuntu bahagombye kuba umuntu mukuru akaba yaba araho kuko yabava mu simbura mwizo ubundi ukanza ndi umotive nka babana twakubwiye nakubwiye nti kuba ibyo rage yakoze na Martin Fabrice byerekanye ko harabandi barimo gutsikamirwa inyuma bakagombye kurekurwa no bakaza kwitanga kandi bakaba bakora ibirenze gusa iri rushanwa n'abantu bagishaka kwemeza nge navuga ko basigaye bizabatera ntago nzi kuba ngo ni ishyari ryiza ahubwo bizabatera courage ishyaka ryo gukora kugira ngo bagere aho ngaho kuko ni ku rwego mpuzamahanga uzasanga abakinnyi buri wese agira mu ikipe y'igihugu ari uko yabivunikiye ntago ari impano iyo turoye nka nikoranirika 98 mu gikombe cy'isi baramusize batwara abandi bakinnyi batandukanye ibihumbi bibiri nibwo baje kumujyana mu ikipe y'igihugu y'u Faransa urumva ko nabwo kandi 98 yari mu bakinnyi bitwaraga neza muri Arsenal ukajya n'ahandi hatandukanye ngo twavuga ati Romario abaturage bagiye mu mihanda ati ni gute usiga umukinnyi nk'uyu ngo utsinde ibitego bigera muri 100 ngahe Raul agasigara turese akagenda muri 2000 urumva ko 2002 urumva ko rero ari ibintu nako ni 2008 cyo se kuva ngo mashami komitere ariko dukeneye umutoza watanga ubutabera nabivuze ejo bundi sinakongera kubigarukaho ku buryo umuntu niba ashoboye muri national ashoboye agomba kujyamo cyangwa se guhamagarwa agahabwa ayo mahirwe noneho bikazagezaho twebwe dusigara turi mu rujo seko twabonyeraga bishoboye tukabona na mugunga bishoboye tukabona na beritarabizi tukabona na marite biragenda bite hakaburujirwa kumenya noneho umuntu pabantu twaba tutaragenda ndi zikaba impaka ndende kuko umuntu wese wawe politiki umunsi yo rage atajyamo abanyarwanda ntibari kuba bari kundi bari kuzamenya kwa z'umupira bajyaga bumva muri apeli hano benshi batari bamuzi wisoje ko wewe nuko wenda twitura abanyamakuru ariko nkaraga nta muntu waruzi mupira babenshi ukigero cy'abantu bamumenye niba tuvuge ubu ngubu rage abanyarwanda bamuza ni miliyoni nk'umunani miliyoni izirindwi na 800 zamumenye kubera hawaii opportunity kandi akabikabigara gusa opportunity yahawe no ntiyayifushije ubusa yaza kujyamo akayifusha ubusa abantu bari bumufate nk'uko bisanzwe ariko kuba yarigaragaje akajya ku rundi rwego ni nk'uko nabivuze nanjye navuze nti rage uko yakinnye bitandukanye no kwakinaga rage muri APR ni umukinnyi ukina ariko kumva ko yishimiye ko ari muri APR ariko hariya noneho yenezere kuba yakina football murimo iki kintu cy'ingenzi buri mukinnyi wese agomba kumenya akagikurikiza ariko ntiyagira atabihawe gusa none ikindi aya mahirwe uvuga cyangwa amahirwe tuvuga buri mukinnyi nawe nayahabwa ntiyumve ko yayahawe kuko ari impano ahubwo yabyaza umusaruro kubera iki ko hari undi wundi uri inyuma ugomba kumukusa none se umuntu azaboneka gute yo tuvuge bara hataza kuba ibibazo by'imvune twari kuzababona dute ibyo ndi kukubwira navuze ngo mutoza nyine ikosa ubundi niryo yituma n'undi muntu azamuka nyine ari kubana nabo nk'umutoza yagombye kuba zikorage arusha umupira abandi ubwo babana mu myitozo yo ari cyo ndi kumva muri iyo n'urugero hari n'abandi harya bamugunga ubundi ngo ntibanahamagawe mugunga ariko ntabwo yanahamagarwa n'ubundi kube ugende kuki wenda muzi nuko ngo erega muzi gute se biko nawe ni statistique nawe zivuga zihese zahure yo hari gigeze ko afite n'itego na binga hari gigeze mu divisi ariko oya na muntu wose bagiye barimo bahari hari gito kwakemeranya je yo nemera abantu bakinye bize umupira kandi bagombye kuhabwa amahirwe kuri rage we na bari gende bakabutera reka da bose nyine si bose ubango ni bose kubera yuko nyine niyo mvuga abakinye bagiye byicira ariko reka nkwe urugero ufatika Bertrand ntahamagawe nabwo ari uko abantu batangiye kujya bibaza se bigenze gute abo sinabihakanye nabo barage ni abakinnyi bazi umupira kandi binagaragaza nicyo ndi kwibaza kuki umutoza yaba ari umutoza wa national amaze imyaka 5-6 ayirimo akaba atabazi naho ubundi statistike zivugira yaba ashinzwe iki ntashinzwe se kureba abakinnyi b'abahanga aregera ushaka kuba statistike zivugira ntunagende oya nibyo oya reka nze mubwire reka twumvikane niba kwemeza muri shampiyona n'urugero n'ujye uhamagara uzahamagara bo warose cyangwa uzahamagara bo bakuzaniye ngo uhamagara hari uhamagara bitewe n'uko ashaka gukoresha abakinnyi sisiteme afite sisiteme y'itarya ndimo ndavuga umutoza ntabwo ndimo mvuga ikipe ndimo ndavuga umutoza muri rusange hari umutoza ushaka kuba yakinisha wowe uri umutoza wahamagara uri umutoza w'ikipe y'igihugu wajya ugendera kuki umutoza w'ikipe y'igihugu kuko uri umunyamakuru bimaze imyaka isaga 10 ni ukuvuga ngo hari ibyo ugiye uzi n'ibijyanye n'imitoreze bimwe na bimwe tutakwapurika wowe ariko uvuga uti uravuga ati statistike si byo icya mbere hari umukinnyi wari umuhanga urumva ushaka kuba umuhanga ku giti cyawe urumva nubwo buhanga bundi busanzwe bufasha club cyangwa se bufasha ikipe muri rusange irimo hari statistike wenda tuvuge ko nizo ngizo zirakonta byanze kuri umukinnyi arangwa na statistike sibyo muri make wishyigikiye ko mashami azakomeza kwima amahirwe bantu bamwe imvune zikaba arizo zizaye ziyaba
yagombye kubyihitiramo kuba aho tugeze magingo ya ntabwo numva ko twaba tukiririmba abinywa mahirwe ni bangahe Bruce yagoraga yagaragaje ko hari baraga nk'ikintu none se ni mashami w'inyamahirwe gusa abakinyi niwe ku batoza 15 amaze gutambuka mu ikipe y'igihugu ndavuga muri generation ya vuba nyine ndashaka kukubaza wiva generation ya vuba tuvuge muri rusange oya twi turi kugenderera oya kwa kuri mashami hari abakinyi batandukanye mu ikipe y'igihugu twaba tutikana kucya tagiye nubu nguye no liste urabyibuka turimo tuyivuga twaba tuti kana ko iko amahamagaye buri liste burya mu busanzwe liste ikozwe umutoza kipe cyo burya afite akazi gakomeye cyane nkuko twavuga tuti Brazil Brazil iyo umutoza kipe cyo yahamagaye habara abakinyi bangaye byanze kunzi liste ivugwaho buri kipe iyo yose rero liste yagiye nabasigara iyo usanga bagiye barushwa nabasigaye muri make wowe ushatse kuganisha hehe uru uravuze uti abo bahamagara tuye twakira abonyaboneka nabo bahamagawe je sindi kumva exact igitekerezo uri kuduha niyo abahamagawe abahamagawe ni bagende batanga umusaro umutoza ntabwo uzatanga umusaro wenyine umutoza niwe uhatanga umusaro kukira mpadi bamwirukanye ntibirukana abakinnyi ntabwo umutoza niwe ugomba gutanga umusaro nahamagara babandi we abona kariyo bashobora ntabwo umutoza gusa utanga umusaro umukinnyi oya ni umutoza impamvu birukana umutoza nuko abakinnyi bashaka kwirukana bose icyarimwe ariko ushaka no kugira none se umunyo ntirukanwe abantu uza kwisigara bakinnyi niyo mpamvu nyine batirukana abakinnyi umutoza kuko none se abatoza batandukanye kaze mubwire impamvu batirukana abakinnyi baraye bagasanga abakinnyi bose birukanye n'ibyo uzaha abantu busesenguzi butari ntabwo ntabwo ari ukwiha abantu umukinnyi atanga umusaruro kubera umutoza uze kujya muntu uzo ushakisha ejo bundi ku mugare bura ntabwo ndaza kwibuka neza ndabikubwira bari bava bashakisha itegeko bashyiraho ko atari ngombwa ko bazaba birukana umutoza gusa uryozwe umusaruro mukeya n'abakinnyi bagomba gushyiraho itegeko ryo kuba babasize yadatanga umusaruro umukinnyi yadatanga umusaruro ni ikibazo cy'umutoza umutoza kuri 88 ibice bitatu inshuti ya bose ni saa yine ngende kuva ko umukinnyi adatanze umusaruro bibaza umutoza ariko njyewe hariko tindiho nkubwira ngo kuki atabitanga umusaruro hari ikintu hari ikindi kukubwira ejo nanjye nsanzwe nzi kandi niyo rero yatimu mpira maguru wenda namwe mfite uko mubyumva ubundi turimo kuva kuri ekipe nasiyonali wereka wenda tumikore no ku rwego rw'u Rwanda tujye ku rwego mpuzamahanga nuko tuzi amakipe nasiyonali ahamagarwa ubundi bahita selekisiyo nyine nukuvuga ngo nahere kuri korap nyine uguhamagara uhamagara babandi nyine bari eri bandi bakomeye kuruta abandi abufite nubwo ngo nabeza yaba mwizamu kugira imbere hanyuma ikindi muri ekipe nasiyonali uri umutoza nawe yahagombye kuba ari umutoza ukomeye kurusha abandi reka mvuge gutyo nubwo ngo arafasha aba bakinnyi kubahuza mu gihe gitoya kuko muri ekipe nasiyonali biba bitandukanye no mu makerebe hanyuma nibirangira umusaruro akenshi akenshi ni impamvu ubazwa n'umutoza kuko nanjye ahantu nagiye ngira Fabrice hose nako nibyo bisanzwe bizwi nuko nagiye na kimwe atari ikibazo cya disipurine ntagiye umukinnyi yakirukanwe cyangwa se yava muri ekipe kubera nyine ngo habe umusaruro muke nyine niyo ngira nyine navugaga nuko bango rero umusaruro nicyo kintu kibanze umutoza niwe ari responsable nyine ya byose nuko ushaka kuba ari umuyobozi nuko ngo ubuyobozi nkuko tuvuga tuti wenda iministeri runaka uza kwibazwa icyabaye ni ministeri uravuze ngo ni responsable ariko rero izo responsibility afite rero arazikoresha mu buryo bwose cyane icyo nge nangiye kuvuga narije kuvuga ni jambo responsibility wagira ngo ntari burese gatoya wivuga ngo ntago ndyumva ndaryumva ndaryo nakubwiye burese gato burese gato uravuga ngo umutoza ngo niwe ugomba gutanga umusaruro umutoza uzabaze n'abatoza umutoza kongera uri umukinnyi 20% ku byo wubura ufite 80% ntabwo ugenda mu kibuga ujya gushaka 80% bivuye ku mutoza none reka dufate urugero hari umutoza uzaza afite sisiteme sibyo akavuga ati njyewe tuvuge wenda muri kirebe sibyo akaba afite sisiteme akoreshamo abakinnyi akavuga ati ndashaka kuriya muri sisiteme ya kinyabugeni hari umutoza uzaza usanga umukinnyi runaka dufate Ronaldo cyangwa se Messi uwo mutoza agomba kujya gute agomba kugenda akareba ukuntu uko Messi cyangwa se Ronaldo bakina agomba kwinjira muri filozofi yabo bakinnyi kugira ngo babashe kugira gute gutanga itsinzi nibyo utarenga ariko hari ikintu ari kumva uravuze ngo umutoza ashobora guhamagara abakinnyi ngo bitewe ngo na sisiteme na sisiteme yes ndavuga kuri krebe ntabwo nimuvuga ku ikipe y'igihugu ni guselekisiyo ni ukuvuga ngo ni umuhuza iyi selekisiyoneri ariko no kuri krebe none se waba uri Mourinho ni urugero tuzi ko Mourinho akunda aho tumuzi hose yaradefandaga ukavuga ngo wenda sinkiramo Messi amufite muri ekipe ye ngo kubera ko wenda ari umwataka ngo ndadefanda ngo ntago nabwira ni Fabrice ibyo bitewe na match bitewe na match we ntago bisekeje kuburyo wamushyira hanze y'ikibuga iki wamushyira hanze bitewe na match ni ukuvuga ngo tuvuge uravuze Mourinho sibyo urugero ngo wajya afite Mourinho afite Messi cyangwa ubwo na Cristiano ngo yamutoje ok yatoje Cristiano ni ukuvuga ngo yarebye Ronaldo ukuntu akina Ronaldo ntabwo ari we wari wemerewe muri Real Madrid kuba atadefanda
urabyana cyangwa urabihakana ahino ndabizi cyangwa yes hanyuma ibyo ngibyo no kuvuga ngo uri mu kimwe kipe yari yose tashe zambe no kudefend no kwataka rwose none ikindi no kuvuga ngo uwo mukinyi ramufite ugutsinda ibitego 50 kuri sezo kugira ngo atsinde ibyo bitego 50 no kuvuga ngo kubishyira muri condition zimufasha gutsinda ibyo bitego 50 ariko icyo gihe n'umutoza ntabwo ndi kumva aho bigura nibyo twavuga iza gufasha ariko ntabwo mushyira hanze ntabwo mushyira hanze kuvuga ngo iyo system iza gufasha uwo mukinyi gutsinda ibyo bitego 50 ibyo nimo urumva bitabaye ibyo hanze none ibyo ndi mvuga rero ibyo ndi mvuga rero rese avuga ngo umutoza ngo nubazwa ngo ni responsable mukuru nonda kugira ntabwo umva ijambo responsibility ndazumva wenda nkoresheje urugero ndazumva ntabwo mvuga rero ndazumva ntabwo washyikira umutoza uwari we wese udatanga umusaruro mu gihe binagaragara ko hari intwaro ahubwo zari zufite atakoresheje nibyo maze nkubwira ntabwo uyu munsi umukinnyi nibura umutoza wiriranwa nabo ubana nabo wagombye kubuzi umukinnyi ushoboye kurusha ko ikibuga kiza ko gutabaza kwatu uziko yarabizi yarushaga baharuna yarushaga bande bandi bavunitse hari n'ushaka kujyamo havunika niba rinde sizo bavunitse ejo bundi marite yajya mukabona oya ni Rashid manzi yarwara ukahita ubona uje nibura yafasha muri system wari umukini byo washakaga byari bitego ukeneye abantu babiku mipira imiterekano akazi ubikurusha reka tujikira n'umunani we na n'umunani wese gato oya banze musabanure nange umwabangiro rwanyuma uyu munsi dufate ko umupolisi hari akukinamba arashe nk'umuntu umugenzi akamuhohotera ako kanya uziko bishobora kuviramo umuyobozi wa polisi kwirukanwa atanabimutegetse wari ubizi ko ibyo bibaho responsibility rero ni ukuba wowe uhebyeza ibintu ubifite muri kontorore ikiba cyose ukaba wakiyitirwa icyaba cyiza nabwo ugishimirwa uyu munsi navuga bati polisi yo mu Rwanda bose ku muhanda urabyirengera ubyirengera suko uparitse muri wa mwanya ubyirengera kuko ari wowe utegetswe gukora ku buryo bya bintu biraninga smoothly bigenda uko bikwiye nibyo nuko umutoza rero niko bimeze kuko nanjye wenda twari tunakomeje kuri equipe nationale ndi kuvuga nti burya equipe nationale ni ikintu gikomeye kubera ko umutoza wowe ubwawe uzaba kinyuma muri kumwe none wowe ubahamagara ni nayo mvuga ngo nyine equipe nationale ni selection ntabwo uhamagara abantu ngo bitewe na system duje ukina iyo ari yose nawe kuvuga ngo abakinnyi uhamagaye rero urabashyira muri system yawe uri gukina hanyuma ntago umukinnyi nabivuze muri equipe nationale na system tubona mu Bufaransa Benzema se ntiyagombye guhamagara guhamagarwa ni umuhanga ariko kubera ikibazo cya discipline nyine nicyo cyatumye ataza ntabwo discipline nase n'ubuswa jura ramurusha se urevejo he nange niho nange kukubaza rero na no se nako system ariko yes no nako system niki ni system statistic sivu nako ari mibare system ni system nako ari mukobwa kimera cyo kurasa wihuta afite kundi Rand Griezmann no kuvuga ngo Giroud azamera nka umuntu uje ku muryango agafungura abandi bakinje reka tubitware gutya reka tubitware gutya no kuvuga ngo kuki kari mu Benzema batari muri equipe nationale y'u France inde Benzema Benzema ni ikibazo cyatumye Noel Great president wa federation y'u France urumva ko nta hantu bihuye na forme rero urumva nicyo nyine nshaka gusubiza rero yes no rero waruvuze Giroud nyine nagira ngo usobanure nyine iyo system nyine hawo umwanya aragenda arakina kuko ne mwatakaba no iyo system rero Giroud yakinagamo iramufasha wowe twemeranya yuko wenda kugira ngo tubyumvikaneho neza uruhare runini ku bijyanye na equipe yaba nationale cyangwa se club ku bijyanye na zita za equipe ni umutoza wenda haba ubufatanye bwa bose ariko umutoza agomba gushakira intsinzi we ku giti cye ariko bikanywa no muri abo bakinnyi bari gutozanya akayibavomamo nyine ikaboneka kugira ngo ataza kwirukanwa cyangwa se aze kubiryozwa cyane wa ufite abakinnyi bashaje wa ufite abatoya wa ufite uwo utegetswe kuba kamuramo umusaruro muzima nicyo coaching ibyo bundi byaho biriho biganisha abo ufite abari bo bose wopfa kubakuramo umusaruro nuko ngo nuko cyangwa cyinga nuko kubakuramo nyine nuko kubakamamo intsi by'abafite byose hanyuma bayibone nawe uririmbe ubyitirirwe rwose nuko ngo Mourinho yaremeye akinisha Eto muri defense ari muri interview ariko insinzi yabonye ashaka insinzi nuko navugaga ariko nyine yari amukinishije nibyo navugaga ntabwo amukinisha kuko kumukinisha nibyo yari yateguye ngo ati ndamushyira hariya ariko yashaka insinzi nyine yashaka insinzi aranayibona arabyitirirwa ngo ati Mourinho n'umutoza mwiza nibyo rero twari tubikomoje kuri match y'Amavubi tuvuga tuti ubwo aho bishira nuko ngo nyine abasore bacu baduhagarare hariya
barabizi neza ko nabo ari ishema ry'igihugu ari guhatanisha ariko tukomeza no kumutoza amashami tuvuga tuti hari ibyo twabonye mu kibuga bwo ndikubashinyi wenda bagiye babona n'umwanya muri zino matches zeruka twabonye badukonvince nyako amaso yacu ategetswe iragi kumubanzamo yarakonvince ubushize uyu munsi utamushyizemo ukatsindwa bavu noneho byabari oya nk'ubu ngubu yure byo sanga hari abantu bifatse ikibanze bazakina uyu mukino na Guinea umukinyi kongera kubona muri listera biragoye kuko iyiwe gisangira akipe yatsinze byanze kunshaka kuzanyira gatangira kuri ari imeze yagasinze ko azasohoka oya nago yasohoka nako yasohoka watinyuka se ahubwo nakomerezaho tayari abantu bari imbere bazajya barwanira umwanya umwe uzabusigaye wiburyo ariko nibyo ibintu biri rojeje kubera yuko urumva tumwe turavuga gutyo ari na Bertrand turakira tuvuga tuti nawe yaje yashyira ngo nari mu barwanira umwanya uzabusigaye yashyira pressing kuri basavio nibyo nyine byo mvunemera nyine rahungu tujya ku ruhande nabwe na Bertrand ba system d'attaque yabo nabanyabitego naba umwe afite controle kandi bose ubona atari abantu nabantu bakina muri system d'équipe ntabwo ari umuntu acenga ngo nagere imbere ngo ajye gutera shot ngo muri angle ferme abona mugenzi we uhagaze neza icyo nkubwira ruhara abantu ahubwo naba bajake jo ndiye nagizwe man of the match babonye ko bitoroshya basugira bose hari abandi abake babarahari ariko bino aba ari byiza bino byongera competition ndetse no musaruro kuko ngo kwataka kwe kuza wenda tuvuge Bertrand buri umuntu utatangiye gukorana nabandi ntiwahita umubara cyane ariko aramutsajemo yakina ahubwo atajemo uko mbona nuvuga ngo rage umwanya warawufite ubu ni ukonfiye kuko uyu munsi aho kwicazaraga wakwicaje muhaje usa nk'afite ubundi bwo rage niwe utuma ikipe ikina ibusha hari umuntu nabonye kuko ngo ngo bonje nari mpanga ikipe nkareba nkasanga muhajiri mu minsi ya vuba ashaka kuzaba bakina nk'abatakabiri ushaka kuzasanga uyu mutaramu Bertrand twavugaga arimo akina kuri ya poste niyo nareba nabi ngo nibyo bundi ni ekipe nasiyonali babishimishije aho umuntu azamo ari nka finale ye niyo niyo nasiyonali ubundi njyana ntibajyaga baza bakaryamamo umuntu akumva ko azahamagarwa reka reka njye naratunguwe wa mutaramu iranze avuga ati nasiyonali banyitabaje naza cyane nkakindi yaje usibye kaheruka cyo kwaza mu bibiri na demera iseze muri cani rwose iranze namuramukuri ingofero ikinnye neza iriya cani ya cani nuko ko n'amapasi byari bitego ariho yacomekaga ariko nanone hari igihe bakomeje guhabwa andi mahirwe yantabuze nk'indi mikino 20 yahamagawe nyuma nta musaruro niyo mpamvu hano muri nasiyonale ubundi nkuko bivugaga ubu hari abakinnyi niyo yagira atatu z'amagago mu ikipe ya Congo nkuru ari umuhanga ariko ugasanga iboye hari abandi babiri kandi bazi ko hari pressure inyuma naho bagahora bitanga ijana ku ijana ntibadashaka gushyiramo icyuma cyane none se ntitwari tubona ingero nyinshi z'abakinnyi abafaransa bo n'ibindi bindi abadage kuguhamagara n'intambara kandi tubona abantu bakomeye wari utanze ingero ku kibuga duturanye cya Congo hari abakongo bane bajya baza gukina muri shampiyona y'u Rwanda tubona bakomeye nawe na nasiyonali y'u Rwanda twabahamagara bakaba ari ba maestro ariko bataza muri nasiyonali ya Congo niyo bagira bati kubera nyine ibiku aho rero twaganishaga twese icyo twumvikanaho ni uko ikipe y'igihugu yagombye kuba nongeye kwita isibaniro rya jambo ryaba risobanutse nabi ariko ni ikotano ry'uko ndavuga ko ushakamo umwanya bikasaba kwiyuhakuye kugira ngo ugeremo ukagiramo wabikoreye kandi wahagera ukabuze ko atari kuryama niho navugaga ngo umutoza ajya atanga ubutabera we kuri abo ngabo uyu munsi umuntu nakubana akaba yabikoreye nibyo navugaga nk'uyu munsi noneho ukaba wabikoreye wakoze ibishoboka byose kugira ngo ugeremo we wabikoze ibyo wari ukwiye gukora umuryango ntufungwe kuri nasiyonali ubu gufungure kuko wabikoreye wabigaragaje kugira ngo ubone opportunity yo kwiyerekana kuko muri iyi nkundura y'aba bakinnyi bakiri bato hazavamo navuga ngo bigosore ujye kugira gutyo ubone intoranywa zirabonetse kandi babandi koko bashobora guhagarara u Rwanda uko bikwiye oya icyiza ni uko nk'ubu ngubu aho bigeze ubu ngubu kureka ibi nasiyonali y'u Rwanda nubwo tuzayifatira undi mwanya uhagije ejo nabona ikiganiro nabonye kuri kanari polisi bari kwigarukaho ikiganiro cyacu yo ku mugoroba mu masaha nka saa nabombye nacyo nabumenye cyanyize ni ukuvuga ngo ni ikipe nayo batangiye guha agaciro kubera wenda urugendo imaze kugenda inyuramo muri kino gikombe cya cani ibyo rero byose bizakomeza kugenda bihabwa imbaraga nuko tuzakina match yo ku munsi wo kutumira ubwo rero ibyo umutoza akora abakinnyi ni uguhuriza hamwe nyine hanyuma ibingenzi bigakorwa ndetse na buri muntu agakora ibiri mu nshingano ze kandi agakora neza ntambwira ko se bitazagenda neza nibyo rero tuzayigarukaho match zaba ari saa tatu zo ku cyumweru dushimire K&M Sports iduka rya mbere rizana ibikoresho bya siporo original Musa Mutaramu
numu isi shizi yarari burayi yaragiye kureba Musasi ma inkweto za Kalenji na Didasi tuvari yagiye no ku ruganda rwa Puma aho ashobora no kuguha ibikoresho byose ari nk'ibyo bimwe ugasanga ni surplus training yayo kenda k'imbere kayo kira kit jacket ingofero byose by'uruganda rumwe mu gakapo nako kabyo niyo mpamvu arimo kuziyara mu minsi zarijya kuri ziriya nganda ziburayi nibo rero bafite ibikoresho bivi burayi bikoze muri originale nyine bya sport mu basange hateganye na hotel Okapi mu mujyi wa Kigali rwagati kuri karaganda kamabuye ugiye kugera mu mujyi wende uzamukubanye bwo itukati buryo bwanze ugiye kumanuka wa butara ushatse wamanuka n'amaguru kuko genetic nawo hafi K&M Sports abataramu rero ni nyuma kubaho ubwishingizi bw'ibinyabiziga ubwishingizi bw'inkongi y'umuriro ndetse n'ubwishingizi bundi butarondowe bwa Beka Insurance bafitiye kandi imodoka zo gutemberamo ku mafaranga make cyane nta guhangayika wifuzaho uko nyine wajya cyangwa uva ku kazi cyane cyane nko mu bihe by'imfura ugomba kubagana uzabantu bagira imodoka se bagiye byose twavugaga utuye mu mahanga se ukaba cyangwa ushaka kujyayo ufite imitungo uvuga uti se bizagenda gute n'indi uzayincungira wabimenye rwose n'abagabo pe basigaye banibyaza n'umusaruro wo kugira ngo isigire abantu bayita pfuna bora nta mpamvu yo kuba ufite imitungo arayikoreye ukaba ngo ngo hari mwene wacu ifite ngo rekanye musigire aprofita agasigara yikamanye ukazaza usanga ari umuntu wabasigiye inzu usanga n'amadirishya ni nkawe yari yasigaye ashyiramo utuntu tumeze nk'uturido ariko tw'ibitenge cyarayo ibintu byose yarabitapfuye ni cyane ariko niyo mpamvu rero swatasi yaje ibyo byose irabizi ko ibyo bijya bibaho mu basange rero munsi ya gare mu mujyi ya Kigali ya gare nini ku muhanda mushya nyine ugana ku Muhima mwana bahamagara ariko kuri 0781 2724 513 no kuri YouTube channel bitwa Swatas Pita wigwanza suzo bita musa rwose ubwo yashyizeho vi rwose bitajya namwemereye aravuga ati tujye twemera umuntu niba turusha ibintu turabiturusha niba giburaye akarangura ati natwe tuzagezaho tubone visa ntawamenye arazifite ndabizi ya reka rero twumve Nsabimana ariko Zidane ndetse n'abakamere tuva ku Mavubi tujya mu kandi gato ku yandi makuru rero kuri Zidane rero murakoze ubu ndiyumva neza ibyo kuko nagize ikibazo tukigera hano ku munsi wa mbere umunsi twagereye hano nubwo nahise ngira ikibazo cy'imvune y'umutsi ariko numvaga bidakaze nza gukina match nsimbuye ya Uganda biriyongera nubwo naje kwa muganga babibonye siba ngombwa kuba amaropo bambwira iminsi ndayubahiriza baramvura ejo nubwo bampaye go ahead yo gutangira imyitozo ashima Imana ko natangiye imyitozo na bagenzi banjye kandi ndumva nta kibazo se uri tayari ku buryo na match yo ku cyumweru bakugiye icyizere wa itera minota 90 ndi tayari bangira icyizere nakina ako byose ni show y'umutoza iminota yose nakina niteguye gufasha ekipe kandi cyangwa ngo nuko ekipe yitwara neza ni ibintu byiza kandi ni ibintu bikomeye kuko ntabwo ari bose babikora ibyo ko nshobora kutubwira ngo amakipe meza ntiyasigaye hano kandi turi muri ayo ngo ayo makipe meza umunani asigaye aha ni ibintu twakoreye ni ibintu twaharaniye ni ibintu twabiriye ibyuya ndakeka ko na kimwe cya kane tugiye gukina ntabwo ari kado baduhaye tuzabiharana tube ko twagera na demi finale navuga ko ni imyitozo myiza ni imyitozo itanga icyizere cyo kugera kure hashoboka nk'uko twabivuze mbere yuko tuza urabona ko rero yaba no ku masura y'abakinnyi yaba ya staff namwe ubwanyu muri rusange kuko namwe muri abanyarwanda biragaragara ko mukeye nibyo koko navuga ko ni cane ya kane urumva kandi hari icyo bimaze kuri njyewe ndetse no kuri bagenzi banjye kuko experience maze kuyibonamo reka ko kugeza aka kanya ari nayo ituma tugeze hano cyangwa se turimo kwitwara neza kuri uru rwego kuko na mbere y'amacu hari ibyo tubanza tukaganira tubanza kubibutsa intego yatuzanye cya mbere ni ukuzamura amazina yacu no kuzamura ibendera ryacu ry'u Rwanda muri iki gihugu cya Kamerune natwe ubwacu tukishyira ku masoko ni ibintu byiza rero kandi ni ibintu bigomba kudufasha cyane zose u Rwanda rwitabiriye ndumva nawe zose warazitabiriye niba ntibeshye ndumva nta wundi mukinnyi ufite ako gahigo bakatwibutse izo cyane witabiriye uko wakinaga na souvenir ufitemo nibyo koko navuga ko wenda yabereye muri Sudani niba nibuka neza 2009 na 2011
niyo navuga ko yari cyane ya mbere cyaje navuga ko twari tutarajyana experience ya kumenya iryo rushanwa ryari ryo gusanzwe ko twari turi mu rushanwa rya cyane nyine turama equipe menshi byari byiza nyuma yaho izindi zose cyane zakurikiye nibwo twatangiye gusobanukirwa noneho irushanwa nyirizina turi gukina ibyari byo nicyo bisobanuye n'uburemere bifite kugeza aka kanya rero nabyo nkunda gushishikariza abagenzi banje kumva ko irushanwa turi gukina niryo rushanwa dushobora kugaragariramo ku mateleviziyo mpuzamahanga navuga ko harimo n'urugero ba Jihadi ba Yannick n'abandi bose bitewe n'uburyo bitwaye mu irushanwa twakinaga na none rya cyane byabahaye amahirwe yo kugaragara ku mateleviziyo ndetse bakaba bari hanze y'igihugu ubundi objectifu yacu niyo tugiye gukina match buri match tuyifata nka finale kuko no muri vestiaire nkunda kubwira abakinnyi ko igikombe giteretse hariya iyo igikombe giteretse hariya rero ukina utanga imbaraga zawe zose zishoboka kuko utekereza ko nta wundi mukino uhari ubu natwe twavuga ko kimwe cya kane o match tuzaba turi gukina ni igikombe tuzaba turi gukinira ntabwo tuzakina tuvuga ko hari indi match iri imbere ntabwo bishoboka twe tuzakina finale kuri match tuzaba dufite na Guinea kandi ni match izadufunguza rwiza kandi ukurikije uburyo morale umwuka uhari objective yacu ni ugutsinda ku mukino wo kuri kimwe cya kane n'icyo kinyuranyo cy'iyi cane n'izindi eshatu wakinanye n'amavubi kinyuranyo kirahari yaba ku bakinnyi yaba organisation ni ibintu bitandukanye kuko nk'ubu ngo navuga ko kugeza aka kanya dufite equipe navuga ko niyo navuga ngo kugeza aka kanya niyo equipe nziza twagize kuko ututse uturuka mu izamu kugera imbere staff ahantu hose turuzuye ku buryo byanze bikunze twumva ko dufite n'ikizere cyo kugera kure kumushimira cyane Bakame umva kugenda nuze nkubwira by'ukuru bwe morale ye uva ko asa nkaho hari ifati nk'umuhuza hagati y'abakinnyi na staff mu rusange kubera ya experience afite yes ubwo rero twaba dusoje ibijyanye n'amavuyo ndetse na cyane muri rusange ubwo tuzabigaruka ku munsi w'ejo tureba mbere ya match ibyaba bivuga ko match ni ku cyumweru dufate akaruhuko gato tugaruka rero muri tugafate ariko nibutse abantu bari kubaka ku mashansi yatandukanye kujya mu bakisha ibikoresho biturutse mu Butaliyani biraramba cyane buryo hano mu Rwanda bipahagariwe na magaze Bricotech iherereye hakurya ahuze TD Mili kera hafi n'inkuru nziza wabahamagara nimero yabo ni 0782 49 62 26 Kaba retanze ariko se watanga prime buri yabakiri mu ntuzara kuri nawe ntago yagiye hari yo kurenga amatsinda ariko zari kwa ko nigeze kubona bicara turako nyina ngo ayikoranye na federation nyine kazanije kuri fe ko bero numvikana ariko ari ntabwo akira abantu ze ubundi buryo yakoresha n'ubuye ariko nta nigeze kirarenga baracyari mu irushanwa nta mpamvu nta iki kibi buri sudi bantu bashobora no kubera ibyeze ikintu baka n'ikipe y'igihugu bwa gi bakaza abantu nyuma y'ukwezi cyangwa ikindi babona qualification ya cyane uko buranyine uko bageze ku rwego kuri national ikintu kimwe tuziteye ntabwo none se yaravuze ngo nimumara kubona qualification mu matsinda nzararanya nyishyuye ntabwo byo bivuze ntabwo twabyumvise icyo navugaga wari utanze urugero ko na hano kuri equipe nationale premier zawe zisa nawe ngo yemereye nk'abakinnyi bakuye mu mikino ya francophone Beirut muri Liban bazibonye ejo bundi ariko agarutse yazimere ministre kera aza kugeza havaho hajya kuba ambassadeur ahagarukiye abari bwo bazibona urumva rero na premier ko babonye tike yo kujya muri cyane cyaje bakora muri Ethiopia bayabonye ejo bundi kandi uziko bimaze igi ariko byanze kongera cyo yemeye ndyandi byo ngo uzangaye gutinda uzangaye guhera oya uzangaye guhera ntuzangaye gutinda gusa premier nabonye yatinze ni ikipe y'igihugu ya Cameroon niwe 90 amazu babemeye kubaka icyo gihe yaje ejo bundi muri 2020 bantangiye no kwita imana bamwe kwari tubikomoje kuri ku ntuze ya mbona buke ara mu rwose wagiye nakora byinshi muri umupira hano ariko nawe nta jambo yapfa kugiramo sibyo nk'ibyo byo muri social media cyo nyine mpamvu nyine tarije nibyo ariko nuko mbabwira ntimunyumve nibyo ndi nababwiye kuki uyu munsi Desire mbona buke avugira muri telefone no muri Facebook no muri WhatsApp ariho hatangira ibitekerezo gusa ese ananiwe kubona we yabo motivator Siri Plus ubwo ngo abikorera hanze kuri nkuko bivuze kuri social media impamvu nibyo ndinoze nkubwira football yacu ntabwo yigeze hagaciro abayikinnya abayibayemo abayitangiye bayibiri ibyuya ntabwo ari cyo bavuga ngo je t'aime moi non plus shaka ko ndo ivimbo y'igifaransa ujyo yumva wavuga Desire gusa ntabwo turi kuvuga Desire ivuga nabandi nyine ntabwo wenyine uvuga no rugero nka Tigana avuga ati nge ntabwo nzagaruka mu kibuga ikipe yantwaye yanyambuye mu 200
amaze imyaka n'imyanya ko fatigana bivuga muri kitabo oya n'urugero ndimo ntanga uravuga ngo uki abakinye babibiriye ibicyuya basa nawe bigizwe inyuma naye nawe ntanga urugero n'uvuga ngo hari ibintu byinshi biba mu mpira amaguru gasanga umukinyi ramutse wuvuyemo ahita zinuka nkubo twaravuga tuti gatete kongera kumwumva yatanze interview biragoye ariko bigeze none uko bijyanye uko bigenda bizamuka bigera muri nationale niho bigenda biba bibiko ifata uwo mukinyi bijyanye n'abarejane ifata uwo mukinyi dufate nka Hassan wakinye muri Mukura akina mu iki muri Kiyovu ajya muri Sekafa twari igikombe agiye kureba match baramukubise kwa ku muntu ari ku muryango ntabwo amuze nakubwiye ngo sinabwo ngo akamenye ari kuri ku muryango umusyango washaka ko ari numukobwa wivukije ejo bundi wise protocole akahajya ariko ngo ngo afite ikintu amwereka akabazi kimucisha urumva rero hari ibintu bisa naho rimwe n'imwe bidategura cyose ngo bishyirwe ku murongo ku buryo abantu bigenderaho dukwiye gufata abantu bantu bakinye umupira batwitangiye bakagira ubundi buryo batanga mu musaruro utashoboye kutanga ushobora kutanga umusaruro ari uko waje gusa kureba amacu ukicara muri stade gusa byonyine umuntu ukubonye akavuga ati buriya ari ejo bundi bihagije si ngombwa kujya muri staff ejo bundi ariko uyu munsi aba noneho hari n'abafite ingufu noneho n'intege z'uko bajya mu mikorere yabyo direct bakagira ibyo badecida kandi bifatika ejo bundi mu minsi yashize twavugaga umukinnyi muri junior y'abarundi y'ababirigi watsindaga bitaga ati uriya afite nyina umubyara n'umunyarwanda kazi ise yari Fredy Ndayishimiye biza kurangira Burundi bamugize chef umukuru wa scout mu gushakira abakinyi ikipe y'igihugu y'u Burundi urumva ko ronyine icyo gihe nakandi kazi ariyo muhaye n'ubutumwa bagiye buza rero n'ubwinshi arundi wazagatse ni Kauberi narantona munako badukurikiye ya debat bavuga se yavuga tese regis arimo kuba ko batahamagaye abakinyi oye abantu banyumvise nabi navuze nti umuto abatoza bagiye bagira ubutabera ubwo navugaga ku mutoza wa nationale gicyo navugaga nuko niba hari umukinyi w'umuhanga ahamagarwe niba yahamagawe hakine wa muhanga kurusha usigaye kuri bench nicyo navugaga cyangwa uhagaze neza nicyo navugaga nicyo nitaga ubutabera kugira ngo atagira ugira ingingimira kandi n'umusaruro ugaragara wa ndi wo hejuru kuko haza bakoreshejwe abantu bo ku rwego nyine rwisumbuye kuri bagenzi babo nibyo dukomeze ku minota isa niducika turi gutsinda mu Rwanda ahubwo nuko nabonye ivamina yeta arimo gusaba ko ngo rubanza afite Rayon Sports ngo rwakongererwa kuranishwa mu mizi kuko baramufitiye agafaranga rero ntibamwishye se minete nigeze kumva avuga ko oya niwe haro wishyuye bamuhereje bavuga ngo bamushyi igice cyagiye ariko cyo ndicyo hari miliyoni zigera kuri 6 bamufitiye eshanu harimo n'imwe n'ibihumbi 500 by'umwavoka umufarama rero arabaha n'umufarama se ubundi azabahakama n'ukuri afatanya muri covid nawe avuga ati rwose muyampe ubwo rero ni perezida wa Rayon Sports ntareba ukuntu ntareba icy'abandi bamurushije kuko izino manza ubundi ntagiye muri Rayon Sports zitabayeho n'abatuje n'abakinnyi nabo nyora bemerewe 30% by'umushahara kuko kubona amafaranga nk'ibi bihe bya covid biragoye cyane cyane ntabwo bizana ku bintu nk'ibyo by'imanza ntabwo byo bireba ngo n'undi covid niho zibera kaga imanza ni imanza ariko nkeka ko byanze yakunze nawe nubwo abivuga arabizi neza ko azategereza urubanza ntirutegereza ibyo bintu by'imimaritije byo ntibyareba ubwo bazateza nyine bazafatira ibikorwa bya Rayon Sports ni imitungo ya Rayon Sports yes noze sibyo ya bikomeye twigira hanze nta makuru yandi dufite hano tujye hanze tunyarukiye twihute tugere mu gihugu cya Kenya muri Gor Mahia n'ekipe nubwo irangwa mu bukene yamaze kugura umunya Brazil ni umusore w'umwataka witwa Wilson Silva Fonseca akaba yasinye rero muri avuye mu ikipe ngo yitwa Fortaleza FC yara mu gihugu cya Brazil ubwo ni Fortaleza n'ahantu hanini cyane hakinwa na Mondial rimuha aho yakiniwe hari na stade nziza cyane akaba rero yaguzwe muri ekipe ya Gor Mahia hanyuma tugize muri Tanzania gato nuko uwo bita Didier Gomez de Reserve ko ngo ikipe ya Simba yaje gutoza igomba gutwara ibikombe byose byose rwose yakanze mukeba we ubwo ni ikipe ya Yanga avuga ati nta gikombe na kimwe tuzatwara ariko nabonye ejo bundi babaza kwa Cedric uriya mutoza ikipe ya Yanga bamubaza kuri Gomez de Rosa avuga ati ntabateye ubwoba ko yabakora no ku mwanya wa mbere aravuga ati kugira ngo Simba ngo ibachallenging ngo niyo kireka ngo bazanye nk'abandi ngo ba Gomez ngo batanga urumva ko nawe yinjiye muri duel Nani kwa mbeza hanyuma tukiri muri Afrika umukinnyi w'umukongomani twa Yannick Barazi wakinira mu kipe ya Everton yamaze kujya muri championship ubwo ni icyiciro cya kabiri cyo mu Bwongereza aho yatijwe muri Middlesbrough avuye muri Everton no musore nawe yagiye komite kimvune ariko umupira aravunitse cyane umupira wuzi ariko ni bene wakinnyi bakinira ibintu byabo
Aha. Ubona kenshi rega zarigeze gufatira muri ibyo. Narije ari kumwe na Rukaku muri Everton bameze neza. Iyo partnership yabo bombi yakoraga akazi ariko aza kuvunika igihe kirekire birangira. Barazera afite umupira ariko nk'amakipe nka Real Madrid ntiyagura borashye. Kobera byende bya discipline tactique hari urwego no rw'ikipe utajya mu rugo n'ibyawo. Ubwo rero muri Afrika ni nibyo twatuvuze. Kandi Marc yarayisezereye Misiri ejo bundi uyu munsi bari muri demi-finale. Umunsi ku isaha 12 n'igice hari match y'u Bufaransa na Suède na Espagne na Danemark. Misiri yari yakiriye irushanwa yavuyemo kuri penalty kuyemo na Danemark ibinitezwe ko kizagitwara. Nabonye n'umutoza TV nyina TV Bremen aba Misiri. Ndika nabwo none se niba baranganye iyi ngiyi Danemark ifite umukinyi wa mbere ku isi bita Mikkel Hansen. Ubu ngubu ni waho hari muri handball ufite ballon d'or 3. Hashaje. Hanseni se yasaza ateka imijugujuga yirekura n'ejo bundi yatsinze ibitego 10 ku nyamisiri yitwa Omar yari yatsinze 11. Match irangira 28 kwa 18 bongeraho iminota y'inyongera iba bitaratu kuri bitaratu bajya muri penalties benye kuri 3. Nuko Misiri yavuyemo ibe irangije ari ku ya 7 ari ya 7. Mu gihe Suède yari yatsinze Qatar, Espagne yagiraho Norvège, u Fransa busezerera bigoranye hitabajwe prolongation y'iminota y'inyongera Hongrie. Demi finale uyu munsi reba Fransa na Suède sa 12 n'igice, nyuma sa 3 n'igice Espagne na Danemark. Ariko giye kumbona u Fransa bushobora guhura na Danemark kuri finale. Danemark ikakegukana nuko giye mbibona finale za 13 n'igice ku cyumweru n'igikombe cy'isiyande bari nibyo nifite no muri Afrika nanjye. Yeso bwo byumvikana ko n'akipe muri Afrika isigaye mu gikombe cy'isi cya handball kiri kubera mu gihugu cya Misiri kandi no kugiburayi rero. Iburayi ariko tujyanayo na gumaha.com yadufasha no guhaha kuri internet. Uyu munsi abantu benshi barabimenye ko nihisinagana niyo corona yava mu nzira kugura kuri internet bizakomezaho. Umunsi si ngombwa ko niba ndi mu rugo nifitiye amafaranga yanjye nirirwa nzenguruka ngo ndashopinga ibimpura na risike n'iki byose byari bunsange iho ahondi. Ubwo rero abantu bacuruzi mugane wayishata akadomo gumaho akadomo com munacururizeho ibintu byaho barabigushyiriraho byawe noneho nubigura akabibona kuko ugiye kugura agura ibyo abonyeho bashyizeho. Wayishata akadomo gumaho akadomo com ibindi byose nufungure web urabisanga waba umuguzi waba umugurisha. Ishari Company Limited batinguye no tuguhe computer muri iyi monde turimo ntiwabaho utarikoresha computer ngo bigukundire laptop nziza ama computer mu za office kubera ku 2020 kuzamura. Ugeze ku nkuru nziza mu mujyi ureba ruguru umuryango ubanza kuri iyo nzira nyine kuri uwo murongo w'inkuru nziza ku cyapa bagenzi bategeraho bisi. Mu gihe rero umuntu ashaka telefone twaribonye ifite nka Android y'10 ishobora kubika gigabyte 128 RAM irenze 8 gigabyte kamera ya megapixel nka 30 kuzamura ishobora kwakira amaneto yose arimo na 4G internet ifite bateri izaramba ya miliamperi zisaga 5000 izi ni za Tecno nizo zifite ubwo bushobozi zibarizwa muri S-Phone hirya City Plaza na Nyabugogo ku mashyirahamwe afite ishami rigaragara neza cyane. Iburayi bari tujyanye nari mbajyanye ariko twagiye mu kanya gatoya tumaze kufu tureba Liverpool byo yaraye ikoreye ifundi yakoreye imvuzo ibintu bya cyane nimba zaba ari kubara muri ino mikino ya quarter final. Nabonye iteho rya kafu rivuga ko nyine nta kibazo bakina nk'ababonye nk'abiri nta kibazo nyine tabo urugero yakina nka sefu yakina kireko nabonye red card ni gute yakina mikino ari ibindi bindi. Ubwo rero Aimable Nizere kusubijwe nanasuza ariko bita migambi made in Rwanda. Migambi meze bita ari hose arahari ziko ibara bara kugitega nawe n'umuturanyi umusuze rero migambi we na madame we Rosine niho batuye bombi eh barabana hari rwose ubwire ko ndiyo yese nzamusura ku viti nivamo ya hanyuma tujye burayi duhere mu champion y'abongeza ku mugoroba yakinwaga Liverpool nkuko twabivuga yateruye kubita hasi nabwo twe twiteze insinzi ku ruhande rwa rwo rwose ko twarwaga tuti ni kamera mpaka ku makipe yombi nge nta mpamya ko sezo ya Tottenham mu byanyu na champion yashyinguwe ni mugoroba kujyanye no kwifuza igikombe mu byemere cyangwa mu bihakane ari nkaho byarangiye finito. Wariye namwe za ku makipe akomeye ariko nari kimwe na Liverpool nayo yitsindwa ikintu cyari guhita kijyamo bura wapangurira ikipe imwe uri wa mbere ari ya kabiri ariko igihe uri wa gatanu wa gatandatu hari mandi bigusaba gupangurira zose byabigoye byarangiye buri Mourinho akenshi na kenshi muri match zikomeye abafite imibare nyine yapanze urebe ukuntu yari yapanze ikipe cyangwa abadefenseri batatu akazana abakinnyi hagati benshi akashyiramo abakinnyi imbere ariko iyo bigupfubanye burya batoza niho yamupfubanye yari abamuhushije igitego baragitsinze ariko Vare nayo nzayirukana mu kira pe kirano cyambabaje nyine byasabye gushyiramo za milimetero ariko irasifutu natandi byarakoze byarangiritse gena ni abantu bifuzaga ko Tottenham ikubitwa ariko nawe igitego nka kiriho cyanze subwo ari futu yabigoye umuntu wazanye n'ukorana buhangara aho nanone yarengereye
jembo na rwose cyari kisobanutse hari n'ikindi burigabanze cyari Liverpool ngo cyakaboko ko yaragashyizeho yagashyizeho ariko nabonye n'undi barabanje gukira nde ariko bira byose iyo biza kuguma mu bushishozi bwo musifuzi ibyo atabonye nakaba atabibonye ibyo byari kuryo kuko izo mpaka nizo nziza umunsi abantu urashitira buri gitego batagiserebuye bapfubye ariko Klopp ngo nakweshimeye ngo gusirebura amaboko abiri hejuru akamanura gakubita ipfunsi ntakoze cyo kumenya kiryo ariko ameze nk'umuzientifique Klopp yasinze umupira afite mwinshi cyane mwinshi riko ubona n'ibintu atabyitayeho ubumeze nka Simeone nase ntabwo abanye amacike utangira kugana na Mourinho nyine Mourinho amubwira ibintu ndi ubona nase nk'undi guseka atabyitayeho amubwira utuntu mwacu mbere kwitangira bari gusohoka muri vestiaire Mourinho nawe icyamubaze bura Mourinho nawe bano batoze ikintu kibagora imyumvire y'umupira w'abafite ntago abakinyere w'abafite nubundi bona ko Mourinho ari kwirira mu manta hari nk'igihe bakora nk'ikintu ukabona atsinzwe nk'igitego we yabonaga kitakagiyemo nacyo kintu buriya bashwaniye mu ntuze mu rwambariro cyaje bagiye kuruka 1995 ya mbere uzi ko yagiye abwira Ori ati niho bagiye bashwana bapfa igitego cyatsinzwe Mourinho yitamukuramo Eh kuko banashwanye cyane muri mita. Erega nyine ariko njye mbabishyigikiye. Ariko nano gasanga mu kazi. Umutoza akwiritse ibyo ukora. Uhembwa miliyoni ubwo tuyeshyize nko ku manyarwanda banka miliyoni 300 kucyumweru. Cyangwa 200. Kucyumweru. Byarangira umutoza akakubwira ibyo ukora ntubyumve. Simba mbyumva giye hari. Ni uburangare ni iki? Kandi noneho aba batoza barazamutse babaye nk'abanya scientifique cyangwa abanyamibare na kantu gato cyane ingoroje nto ihengeka ibintu ko Mourinho kenshi no muntu uzweho kuba mu kurinda izi tactique zo kurinda izamu cyane cyane detaye zose azitaho detaye rero nk'igitego cyagiyemo yavuze ati uburyo bwari bwabonetse mbere busa neza n'igitego cyatsinzwe cyambere ataba kinyoma mvu bagiye bashwana wanya ko na Lloris ari igitego yatanze mu rurira Lloris weri ko nta kintu yasova hikipe twabibonye ku mitego batsindwaga Lloris afitemo nka bibiri muri bira bitatu akira cyane odi yari numba ngiye byananiye kugice bwo kuri no match rwose uyu ari Liverpool yasaga nawo Sadio Mane ni yubaho nawo ntako abafatikaga ngo Mane ni umuntu abantu sinzi ko ari abakinnyi bakimeze kuri ya benshi hano muri Afurika ntawe dufite wundi no muri Premier League arimo akinnyi ngina na muhana munota y'imbere mubeza wena Kevin De Bruyne nabyangura kugira ngo mite mu umwe ariko Sadio Mane ni umusore witanga n'umutima we wose akagwa ibyo afite umugore wa Yazo ndikipe ya Tottenham pe niwe wayishe bitatu kimwe nta detaye nyinshi igihe njyamo Firmino Alexander Arnold ndetse na Sadio Mane niwe batsindiye Liverpool hanyuma Bergwijn atsindiye igitego cyiza cya Tottenham Na bwiza bw'igitego kiti. Ntabwo niyo cyaba cyiza nticyarusha cya Sadio Mane. Kira cya Mane nicyo giye nabonaga kiryoshye. Kuko cyajemo imibare yo kureba pasa hivuye ya Arnold n'umudefenseur akayimurenza no batipe ryo nkubwira nkaba bazi ibyo bakora. Noneho na Mane akawutera adahagaritse. Nani stop. Yabonye n'umuzamu ibaze no kureba ibintu nka bitatu cyarimwe kureba ko passe yaje umudefenseur agahagara nabi umuzamu agahagara nabi ukahutera udahagaritse hanyuma ubwenge bwishe kandi bikaba mu gihe gito ibyerekana ubwenge ibyo byose nta sogonda byo basanzwe banitoje baranakoze mu myitozo ubona ko ibintu bavumbura aramuze mu kibuga barabiteguye igihe n'igihe none nkanga ugasanga Mane buri uzi ko Mane yakina hano hose yanakina no nkarutahizamo wenyine nimero 9 ya utere nibyo ngo rero iyi weekend igiye kuzaho bizaba biryoshye Arsenal nayo itegereje Mane yibwire ati gasopo harya barakina ku munsi w'ejo ejo saa moya n'igice ubwo tuzagaruka ku mikino izaba ku munsi w'ejo ariko iyo ngiyo niyikomeye iyo rugarutseho twibutse abantu ko no ku cyumweru bazakina ariko match zose za Premier League ejo tuzazigarukaho aho kugeza ubu ngubu ikipe ya Liverpool isize garuka mu kipe ya mbere umwanya wa kane yego ifite 37 irusha kwa bintu ikipe iri imbere yayo ya Leicester ariko imikino baranganya ubundi ikipe ya mbere ni Man City irusha rimwe Man U kuko Man City ifite 41 irusha rimwe ikipe ya Man U ariko Man City ifite avantage ikirarane buri yashyira Man ni kwatera no hana zazirika sinzi ko bizapfa koroha kugira ngo ari kure ya ubindi wenda mbere kujya ku butumwa turageze ni match zara ku munsi w'ejo nuko nko mu gikombe cy'Ubutaliyani Copa Italia Napoli yageze ku mukino demi finale rwagezemo nuko batsinze Spezia ya 4-2 bazahurira niba ari na Atalanta yego yo vizahura na Inter muri demi finale mu kimwe cya kabiri ya na Copa del Rey bakinye ku mugoroba ubwo Norwich City mu Bwongereza ishobora kuba ikipe ya mbere izamutse inshuro eshanu kuko irayoboye urutonde kandi maze kuzamuka buri zazamutse kenshi zazamutse kandi babyita bounce back kugenda ukagaruka yaba ari ubwa gatanu bikoze rero ntibyigeze bibaho tuzabisesenguraho ejo turebe ubundi mu Bwongereza ubundi bakubwira ko ariyo shampiyona icyiciro cya kabiri ariyo shampiyona igoye ku isi amakipe akina imikino 44 muri saison reguliere bashaka amatatu azazamuka iya mbere n'iya kabiri straight hakaza n'izindi zihatanira umwanya umwe ubusigaye ariko ni imibare ibigoye
igoye pipo match 22 fazare 22 rotoro kandi abakipe ajya kumera nkanganya n'imibare myinshi ryo kugira ngo uhikuruzamuke ko twabonye ko ishuru nuko kimwe cy'akane cy'amakipe amanutse mu kicuro cya kabiri mu Bwongereza akomeza amanuka gashimangira kazagezaho mu kino mu cyakane bivuga ko inzira ibigoye kugira ngo ugaruke kuko yo utagarutse nuko ngo ikipe iramanutse dufate ko nka Norwich imanutse uyu mwaka yigeze ntitizamuka amahirwe yo kuzamuka abaruta abaru yo kuzongera kuzamuka aba nuko ngo agabanuka hinshuro enye arakoze yitwa Ive ni wunyungane kwitego cyazo tenamu ntabwo ari uyu musore nari mvuze Djibril nako nari mvuze ndo yotsinzera nari mvuze Oya, ariko ni Hojberg wagitsinze. Hojberg. Nuko no waruvuze Uwo muvugaga hari muri defense ahubwo sizo bavugaga. Nari mvuze Bagwin nyine. Waravuze mu Holande. None nari mvuze ariko ntago ari wagitsinze cyatsinzwe na Hojberg umusore watsinze itego kiza. Siko najya nyuze muri za Bayern Dominic ariko Hojberg. Nyuze mu buri. Eh, niho yaje aturuka ajya muri za Southampton. Igikombe cy'umwami wavugagamo. Ubwo rero yarakoze hanyuma igikombe cy'umwami imikino yari bayi kumugoroba. Ari cyo muri Espagne cyo cy'igihugu. Umwami Alfonso wa 13. Muri matchi zawe nuko Atletico Bilbao yatsinze Alo Adeyukano ya kipe ku muri Madrid. Bitaratu ku buso. Yete bibiri kuri kimwe. Ako Granada. Ndi ba kwa ba bahungu. Ba babonye. Eh kora. Granada yatsinze bitaratu rwose yitsinze bitana na Valcamero. Ubundi hano ntabwo tujyatsinda cyane kuko amakipe akomeye menshi yavuye mu hasigaye mu Barcelona yonyine buri amakipe akomeye muri Spain. Ubundi se bundi buri yamwe bitino. Mu Budage hari matche izahuza Leipzig na Leverkusen ku kimwe. Zagarukaho. Zagarukaho. Ku kimwe ra tebe neza. Ahubwo ikindi tugana ku musozo mbere yuko tunakira nubwo ni butumwa bugomba kurebwa ahubwo se rubonye ko Lakers yarayitsinzwe na Sixers. Baramaze giye badatsinye nuko. 76. Yaba Kevin Durant na so cyane. Lakers yasinzwe bwa kabiri. Ndemaze iminsi byitwaramo neza. Nivyo. Tujye mu butumwa. Ubutumwa ni bwinshi ariko noneho nabatweretse ko turi kumwe benshi. Bero ko ubujyana twa Fidel Nsabimana na Gilbert Masoda n'uwitwa Nsabimana na Daniel Birushya Bagabo Freeman, Habimana na Peter. Uwitwa Dushima Imana Ruben. Tumusubuze ariko Ngabo y'icondo. Ngabo se? Ruben. Nagusiko yitwa Ngabo y'icondo. Niko yitwa kugira ngo umuntu yubure. Yitwa Ngabo y'icondo. Jerome niyo nkuru Madudu. Etienne ndumva arabona Fred Manzi Mutabaruka Alphonse Bahati Abudu Atangimana Firmin Patrick Mugisha ndumva arabo ubutumwa ubwo umuntu utifurije isabukuru kuri nziza yitwa Mushimimana Mohamed cyangwa se Medi ukina muri APR ukoze mistake ubore ariko turabikoze ntacyo naze kuri ryoherwa Mushimimana Mohamed hanyuma mamu arimo aragusuhuza muramira mamu nyine arajya nsuhuza tu n'umuntu wanjye ariko twaraburanye rwose covid itandukanyije abavandimwe yego ubundi butumwa mbere ko tubujyemo tunagura mamu burani be kintu kinyenye na tennis uzamubaze aracyumva cyane eh yaba se nawe we federation harya yabaye yo yabaye muri federation ari we president niba ari vice niba ari directeur niba ariko n'ubu mbona bijyamo none zibona atari we tennis aho eh buzima bwawe kabisa babu ufite ku mutwe ese Lingard yabonye ko yageze muri West Ham Jesse Lingard nawe umwe mu bakinnyi banze gukura yahawe opportunity ntiyazibyaza umusaruro hanyuma na Harry Kane baravunitse ushaka kuzamara hanze ibyumweru nka bibiri buravunitse ngo tubomba mpari twombi kuko no kuri match ya Chelsea ntazaba hari kuko niyo izakurikizaho rwose nubwo bataramukorera intuza ibizami ngo barebe byazamara hanze ariko n'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu ntabwo byajya hasi ibyo ngibyo yaravunitse kumugurana n'ubwo yakinye imitaka kabiri tujya mu bundi butumwa rero twagenda tubasomera bw'abagiye batwandikira uyu ati waramutse neza n'Egide cy'imisagara amavubi yacu ndabona azagera final ariko mashami azitonde kuri Guinea asome neza umukino ko Guinea se equipe ikomeye tuzayitera ubundi twikomereze murakoze turabemera cyane uyu ati wizo zose zo muri shanire kazi bizye ko ku rwego rumwe uyu we yayobeje message kandi ati ngo wiri uteshu sinzi nimba ari Jesse cyangwa Fabrice yabwiraga ni Fab gahore sinsubiza se uninde umuntu nawe uninde umuntu nawe uninde umuntu nawe uninde umuntu nawe